Kanda ngobi ya duhete Reka tukuririmbe Tukuratira batakuzi Uri gitego Tuje kukuvuga ibigwi Uruhame rw'amahanga Tuje kukuvuga ibigwi Uruhame rw'amahanga Rwanda rw'akanyarwanda Rwanda Mvuka ni wowe nasanze Sanguri igitego Sangu urirwe muteye neza Rwanda rw'akanyarwanda Komera komeza utere imbere mu ruhame rw'amahanga Komera komeza utere imbere mu ruhame rw'amahanga Rwanda Rwanda rw'akanyarwanda Ubwiza bwawe Rwanda nziza bwakwira bugacya Imisozi yawe rudasumbwa yaramamaye hose Imirambi ibibaya n'imigezi ndetse n'ibiyaga Na ruhondo yo hamuhazi Rwanda rw'akanyarwanda Amashyamba yawe Rwanda nziza yahogoje amahanga Nyungwe, Gishwati na Mukura ndetse no ku Birunga Imikenke y'Ubugesera amayaga Mutara Inyamaswa zigutatse Rwanda ntahanga twahiga Rwanda rw'akanyarwanda Ongeye kubasuhuza inshuti mudukurikiye ako karirimbo keza ka Masabo Nyangezi reka tube tugasubikira aho turaza kugasubukura tujya gusoza gahunda twabararikiye muri iyi minsi inshuti mukurikiye yaba Radio Rumuri
ndetse n'abadukurikiye ku mbuga za RSP Info. Turabasuhuza tubifuriza ibihe byiza, tunabifuriza ko mwakomeza kugubwa neza muri iyi weekend. Ikaze rero muri iki kiganiro aho tugiye kurebera hamwe nyamunini inkoranya magambo. Turatekereza yuko benshi mwabashije gukurikira ko iki kiganiro twakibateguje ni ikiganiro mfatanyamo na mugenzi wanjye Emmanuel Senga. Emmanuel, ndizera ko unyumva aho uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nubwo dutandukanyijwe n'inyanja ngari. Njye ndi mu gihugu cy'Ubufaransa ku mugabane w'Iburayi. Wongeye kwirirwa Emmanuel? Komera bwana Jean Claude, ndagusuhuje kandi nsuhuje na n'umutumirwa dufite Dr. Eugene Shimamungu. Mukomere mwembi. Ya ndagushimiye Emmanuel Senga ko waje ngo dufatanye, cyane cyane ko ibyo ingingo tujye kuganiraho turaza kubona ko nawe hari byinshi uyiziho biza gutuma no gusobanuza umutumirwa wacu bidufasha kurushaho. Nkuko rero ubivuze, ndagira ngo umutwakirire unamutubwire, kuko hari benshi batamuzi. Ni n'ubwa mbere tugize amahirwe yo kumwakira hano kuri itangazamakuru ryacu. Ijambo ni ryawe kugira ngo mu cyubahiro rwose tumugomba, nawe nkuko n'abandi batumirwa tuba tubafite icyubahiro, tuguha ijambo kugira ngo umwakire Emmanuel. Urakoze bwana Jean Claude Murindahabi. Umpaye akazi gakomeye cyane kuko kuvuga cyangwa se kugeza ku badukurikiye nabo banje gusuhuza, kubagezaho umutumirwa wacu Dr. Eugene Shimamungu ntabwo biza kunyorohera, ariko biranyorohera. Biranyorohera kuko Imana mfite ku buryo bw'umwihariko Dr. Eugene Shimamungu twarabanye mu mashuri makuru, ni ukuva ku University y'u Rwanda. Ubwo rero hari igice cy'ubuzima cye nzi, ariko hakaba n'ikindi gice ntazi. Birumvikana iyo tuvuze ko twahuriye mu mashuri makuru kuri Université Nationale du Rwanda, haba hari amashuri yisumbuye yabanje kwiga, haba hari amashuri abanza. Ayo ngayo rwose ntabwo nza kuyageramo. Ndasaba imbabazi abadukurikiye, ndaza kumurya kara nawe yivuga ku mashuri yisumbuye, kuko gihe twahuye aje mu mashuri makuru ku Université y'u Rwanda. Dr. Eugene Shimamungu rero ni umugabo w'igikwerere urimo kwegera imyaka yo gukura cyane, yo kutwegera imyaka y'ubusaza, kuko twenda kwegerana. Akaba rero icyo gihe duhura muri Université Nationale du Rwanda, yaraje kwiga mu ishami ry'indimi. Ubwo yari yararangiye mu isemina yo ku Rwesero, aho ngaho nza kumusaba kugira ngo natubwire. Ubwo rero duhuye muri Université y'u Rwanda muri za myaka ya za 70, izo ngizo yaje kuharangiza. Twarangije muri ibyo bihe buri muntu afite diplome ya lisansi. Yarangije afite diplome ya lisansi mu mwiga ndimi. Noneho arangije yaje kugira amahirwe yo gukomeza kwigisha, bamusaba kwigisha muri Université y'u Rwanda nyine aho yararangije. Byakunda gukorwa cyane, yenda badukurikiye batabizi, byakunda gukorwa kugira ngo dukore abarimu b'Abanyarwanda bagende basimbura abarimu b'abazungu twari dufite icyo gihe. Yari intambwe rero nziza cyane bategura, ku buryo nyine n'amashuri yagiye kwiga mbabwira nihuta biza kunana kuyavuga mu Kinyarwanda, kuko ni amashuri yubatse mu Gifaransa, yayize mu Bufaransa, biraza kundushya kuyabwira mu Kinyarwanda. Nabwira ko uko gutegura ayo mashuri ya doktora yabiherwaga uburenganzira n'uko abanze kwigisha aho ngaho, none agakora icyo bita DEA, Diplome d'Etudes Approfondies, kugira ngo winjire mu by'ukuri muri urwo rwego rwa doktora no kwigira, kuko buriya doktora yabo yabaga ifatanyije, ntabwo yarekaga kuba bafite mu maso ko bagomba kurekwa kwigisha. Nicyo byateguraga cyane cyane. Iyo rero yarayikoze mu Bufaransa, akora diplome d'etudes en sciences de l'information et de la communication, hanyuma akora n'indi diplome d'etudes supérieures spécialisées à lexicographie
terminographie et traitement automatique des langues. Nawe ntibiraza kunjya kubyoshira mu kigerwanda ni ibintu biruje cyane ariko mwihangane hanyuma rero impamya bushobozi ikirenga ayibona muri sciences du langage de l'université de Paris Sorbonne ayo na mashuri yagiye agerekeranya Dr Eugène Shimamungu murumva ko yafashe igihe kinini arayakora rwose tugatumushimira tugashimira n'Imana muhaye ubushobozi bwo kubirangiza hanyuma rero arangije Emmanuel utarakomeza wanyemerera kugira ngo nakantu gatoya nongeraho yego bona ku gifuniko cy'igitabo donc ni docteur en sciences du langage Paris Sorbonne diplômé d'études approfondies en sciences de l'information et de la communication lire ni no mu Faransa diplômé d'études supérieures spécialisées en lexicographie et terminologie. Lire, mon France. Voilà. Hanyuma et Jeune Shimamungu, Akaba, bon, mon France, et Jeune Shimamungu est un passionné de langue, d'histoire et de culture rwandaise. Mu mwaka w'igihumbi reka turebe yanditse igitabo kitwa Juvenal Habyarimana l'homme assassiné le 6 avril l'homme assassiné le 6 avril 1994 hanyuma yandika igitabo aricyo tugiye kubona uyu munsi nyamunini cyangwa se akoranya icyo gitabo nyamunini dictionnaire bilingue et encyclopédique kinyarwanda français kiri mu bitabo bibiri gifite amapaje cyose hamwe giteranyije 1828 ariko ndatekereza ko arimo kugenda yongera nk'uko tuza kubibona yenda dusobanurira ubwo ari ibintu byaranye bigenda yongera kubera ko iki gihe cyari muri 2018 utiri muri 2022 ndatekereza ko ari ibindi byiyongereye hanyuma hariho n'ikindi gice yakoze kitwa dictionnaire français kinyarwanda gifite amapaje 1072 ibyo nabyo turaza kubitubwira akaba rero nkuko dusanzwe tubiza abakunda gukurikirana afite icapiro rikomeye cyane ryitwa Edition Source du Nil abafite ibitabo mwamutegura nkaba mbarangiye mbici akajisha aho mwazabiganisha bikandikwa neza muri make aka dusubira inyuma Eugène Shimamungu Dr Eugène Shimamungu tumusubize inyuma atubwire yihute yenda ku mashuri yisumbuye kuko niho nakomerekeje nzi ko yayize ni seminari ya yo ku Rwesero ariko birashoboka ko atari we yize honyine Dr Eugène Shimamungu ijambo ni ryawe murakoze Emmanuel Senga nawe Jean-Claude Murindahabi ndabasuhuje cyane kandi mbashimire yuko mwantumiye muri iki kiganiro cyanyu kandi ndasuhuza n'abatwumva abanzi n'abatanzi mwese ndabashuhuje ndikumva ibigwi byanjye Emmanuel Senga arabizi yabivuze rwose bihagije ndamushimiye ko nabyo no kubikora ubushakashatsi ko nta hantu njya mbyandika ariko rero nkuko yabivuze mu mashuri yisumbuye nize ahantu habiri kubera ko ubu navukiye mu Bukonya ahitwa kuri Janja amashuri abanza nyigira kuri Janja ariko nza kuyarangiriza i Kigali ntangiye aho ngaho kugira ngo mwumve ukuntu nagiye kwiga i Kabgayi mu iseminari kuko ubundi abanyaruhengeri bajya kwiga ku Rwesero icyo gihe bajya kwiga ku Rwesero ubwo rero nza gutsindira muri Paruwasi Saint Michel y'i Kigali nuko njya ikabukiga ikabwayi mpamara imyaka ine ya premier cycle icyiciro cya mbere hanyuma njya ku Rwesero akaba ariho narangirije nibyo ngibyo nanakombwa ko gusangira ngo nongereho ibindi yavuze uko nagiye niga yabivuze neza cyane
kubyerekeye ibitabo nagira ngo ndoje akantu gatoya cyane kuko ubundi nazobereye mu bintu by nazobereye mu bintu bya by'ikiboneza mvugo ubwo nivuga akantu kamwe yaribuze kumenya ko ariko nize ibintu bya psychomécanique du langage umuntu yavuga mu kinyarwanda imiterere ntekerezo y'ururimi nibyo nazobereyemo hanyuma nkuko diplome mwaje muzikurikiranya ntabwo ariko zakurikiranye intoya ntabwo intoya zaje nyuma iya nyuma nakoze niri ya lexicographie terminographie bya bindi ukuntu umuntu atsinda iburayi ukabura icyo ukora ukavuga uti reka mbe nihugura sino ubundi nakoze ntuza DEA muri sciences du langage akaba narangirije muri Paris Sorbonne nyuma yaho niga information communication de information communication hano muri université de Lille hanyuma mukiyeho mu 2000 hari niho nakoze iyo ngiyo ya lexicographie terminographie et traitement automatique des langues niyandika nkoranya igendeye kwikoranabuhanga nta kundi ukuntu yabivuga hakazamo bira bya ordinateur bya codage hakazamo ibintu byinshi cyane nibyo nazobereyemo aho ngaho uvuze yuko ngo diplome ntoya wazize wazikoze nyuma nuko intambara na bira bihe bikomeye by'ubwicanyi kugeza ku kigero cya genocide byasanze urino noneho Emmanuel Senga yabisobanura tubundi umuntu yarangizaga doctorat bamutegura kujya kwigisha cyangwa gukora muri university ni byagusanze ino noneho hagati aho ngaho uravuga utureka mbe niga ibindi ni muri icyo gihe wize ibyo ngibyo uvuga ngo byo byari munsi ya ariko kubera ko nari nkeneye kubimenya nkavuga ngo aho kugira ngo nirirwe nicaye cyangwa se ndi kujya hari akandi kazi nari mfite n'ubundi kubera ko nakoze igihe kitari gitoya muri CNRS mu bushakashatsi ariko nyine izo gahunda z'izo diplome nkazikora nazo narangije ngewe mu 90 le 27 octobre 27 z'ukwakira harya nuko ubwo rero intambara yari itangiye urebye intambara itangiye ngeze muri juri barambaza bati ese turataha nzagerageza gutaha barambwira bati hari intambara yateye ko icyo gihe intambara yari yaratangiye yarateye nuko nza guhera intyonto ariko rero ubwo umwarimu yarambwiye ati gutegereje ahangaha ampita mpa umwanya muri CNRS ndakora nza kuhava ariko ajye muri retraite 1998 nuko iriya diplome nabonye ya nyuma niyo yatumye nkora ibingibi bya nyamunini izi nkoranya zose ariko icyo gihe nta nubwo nabitekerezaga uravuga lexicographie c'est ça lexicographie et terminographie yandika nkoranya ibyo ngibyo nabikoze niho en fait niho numvise ko icyo gihe byari ibintu bishoboka ariko rero mwarimu ambwiye ati tugerageze gukora inkoranya mu buryo bw'ikoranabuhanga ndavuga nti ku kinyarwanda hari byinshi byanditswe kandi nta buryo mfite bwo kubibona kubikora mu buryo bw'ikoranabuhanga birashoboka ariko rero ntabwo nabona ibyanditsweho byose kubera ko kupe yari yaratangiye muri 1956 afite inkoranya twabonagamo ibice bitarangiye nuko ubu ngubu haje rero bya interineti byantuza bya murandasi na byantuza na inkoranyamaradiyo yateye ariya maradiyo yateye ntabwo bikiruhije gukora ku rurimi utari mu gihugu ntabwo biruhije ibyo kubera ko bumva ibintu byose ari byo mu Rwanda ari byo hanze ari bya hehe byose urabyumva mu by'ukuri numvise binyoroheye cyane ariko nari nubwo wenda tubize kubisubiramo tuvuga uko umushinga watangiye
sinzi niba mwatuma inkomeza ku mushinga wa utari wakomeza umbabarire nguce mu ijambo gatoya uravuga uti umwarimu wa kumweje kuvuga umwarimu hari nibiganiro kurikiye nanone wari wagiye kuvuga umwarimu ariko umwarimu na gusubiye tumenye uwo mwarimu ninde kuko niba afite izina ibyo byose turikiye kumenya uwo mwarimu mwarimu watumye ugera gukora inkuraga ninde umwarimu watumye nyikora ni umwarimu witwa Nathalie Gasigiria wigisha muri universite hani ilive n'ubu nkora ubushakashatsi kuko iyi nkoranya ikorwa ku buryo bwa gihanga mu ikoranabuhanga kubera ko mu minsi mike ishobora kuzaboneka kuri murandasi abanyeshuri nibo dukoresha ariko nyine tukaba programu noneho bakagerageza kubikora ku buryo bizashoboka nabwo twakomeje gutinda kubera ko umunyeshuri yakoze ku kintu aragisiga kikongera kigakorwa n'abandi gutyo nuko nawe ubundi umushinga wo kuva kera kubera ko batwerekaga ibice bya dictionnaire noneho bakatubwira ngo dushake mu magambo tukayabura nza kubitonganira n'umwarimu umwe namubwiye nti iyi nkoranya yanyu ifite ikibazo niga muri university mu ishami ry'indimi ndajya gushakamo ijambo nkaribura ikosa ni iryanjye cyangwa ni iry'uwayandi urumvikana ko ino iyo ufashe inkoranya y'igifaransa ntabwo bakubaza ngo uzi gucagagura amagambo uzi kugira gute uhita ujya kureba ijambo ukahita uribona njyewe ngeze muri kaminuza nitwa ngo niga mu ishami ry'indimi niba gushaka ijambo mu nkoranya y'ikinyarwanda nkaribura naho ngaho byatangiriye amfite noneho igitekerezo niho cyaturutse kera nuko nyuma naje kugira uburyo hari n'indi mbarutso nyine yahabaye mbese yatumye rwose mbyinjiramo nuko nari nkunze kujya muri ntuza mu mashyirahamwe y'abanyarwanda ari hano ari Buruseli cyane barambwira bati turashaka inkoranya y'amagambo ntoya ngufi yo gutuma abana biga ikinyarwanda n'ibiki byose nuko rero turarebana twese ninde uzayikora rwose bantunga agatoki nuko dutangira dukora inkoranya ntoya ngufi nuko nyuma yaho biza kutugora kubera ko njye nahoraga n'amagambo menshi nkibaza niba nyashyiramo niba ntayashyiramo bigeze ndababwira nti njyewe ntabwo nta jambo nongera gushyira ku ruhande turagiye ubu ngubu tugiye gukora ijambo ryose tuzajya tubona tuzajya turishyiramo nuko kubera ko rero hari izo nkoranya zindi zarakozwe mbere hari inkoranya ntoya ya kera yakozwe muri za 1956 yakozwe n'umupadiri witwa Schumacher niko kantu ka mbere k'inkoranya ka mbere twatangiriyeho hanyuma hagati aho haba 1944 hasohotse inkoranya ya Irene Jacob inkoranya ya Irene Jacob cyari igice cy'inkoranya ya coupe kuri inkoranya ya coupe ntabwo icyo gihe ntabwo yakarangiye iyo yarangiye ejo bundi muri 2006 niho bashyize akadomo ariko bashyize akadomo kubera ko coupe yari yarapfuye noneho baravuga bati ibi bintu ashobora kuba atabishyize byuzuye mureke tubisohore ko byakabaye kubera ko turi mu ntangiriro nyine z'aho dusobanurira amavu n'amavuko y'uyu mushinga wa nyamunini iyi nkoranyamagambo y'ikinyarwanda igifaransa ikinyarwanda impamvu icyatumye uvuka kuva ryari umushinga waba warafashe igihe kingana iki ubushobozi amikoro imikoranire y'abantu bangana iki nabyo wabinyuramo muri make bisaba kuba umuntu afite cyangwa abo bantu mwese mwafatanyije mufite ubumenyi bungana iki hari ibibazo byinshi turi bukubaza ariko ibyo ngibyo ubaye nkubihinira mu gisubizo kigufi noneho kugira ngo ibibazo byinshi dufite tuze kubasha kubinyuramo yego ubwo sinzi aho nari ngeze ubwo nari ngeze ku nkoranya ya coupe ngo yasohotse muri 2006
ariko iyo nkoranya nyine urebye yarimo amagambo ya mbere ya 1980 kubera ko niyo magambo usangamo nubwo asose muri 2006 ariko hagati aho nta munya nta magambo bigeze bongeramo hari kubera ko iyo urebye nk'amagambo y'urutonde urutonde rwabayeho muri 1982 1984 niba ntibeshya hari amagambo menshi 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 yagiye ahimbwa kubera barashaka kwihisha mu kinyarwanda ubumenyi bw'ingeri zinyuranye noneho bashyiraho urutonde rwagiye ruhimba amagambo haba muntu za mu bumenyi siyanse haba mu buvanganzo literature haba muri biology mbega amashami menshi y'ubumenyi nuko ayo magambo rero ntabwo arimo rwose urutonde rukwarwo nubwo yirushatse umuntu ashatse kurubura ariko ayo magambo yagomba kwinjiramo mu mukoro twagomba kurangiza kuko iyo nkoranya yantuza ya coupe nta byari birimo burya rero uko politiki igenda ihindagurika ni nako buri ngoma izana amagambo yayo byagiye bihindagurika kuva kera urabona abazungu baza binjiramo amagambo yo kuvuga ibintu bagomba gukoresha haje repubulika ya mbere yinjizamo amagambo haje repubulika ya kabiri yinjizamo amagambo niriya ngoma iriho ubu ngubu yinjije mwandi magambo ayo magambo yose nta muntu usibye wenda kugera mu myaka ya 80 nta muntu yigeze ayitaho ngo yashyire mu nkoranya kandi amwe amenshi arakenewe cyane cyane nk'ayo ubu ngubu basigaye bakoresha arakenewe ibyo bintu byose none se docteur wavuga ko biterwa se n'ihindagurika ry'ubutegetsi cyangwa nuko mu mibereho y'abantu ururimi rukura rugenda rwunguka amagambo mu by'ukuri ururimi rurakura kandi ururimi rujyana n'abantu burya ururimi rwikoreye ibikomere by'abantu bagiye bagira baba bafite ukuntu babivuga ukwabo kubera ko hari ikintu cyabaye ukumva ko umuntu n'abakoze interuro gutya abikoze ukuntu bigezweho ubu ngubu bitakorwaga mbere hari ibintu bimeze gutya hari amagambo yinjiyemo ariko hari n'umwigena nteruro syntax ukumva sinzi ukuntu ibintu bibaye twakomeje kugira kureba ayo magambo yose kubera ko nk'umucengerandimi ntabwo ugenewe gukosora ntabwo umucengerandimi agenewe gukosora ukuntu abantu bavuga ahubwo agomba kugenda avuga abone imvugo ukuntu iteye akayisobanura ukuntu imeze haba hari ibintu bonezamvugo ariko rero ikibonezamvugo kiba gihari ntabwo kibuza ururimi guhinduka ejo undi sinzi ibintu nawo nigeze kumva mbambaho urugero rw'interuro wenda ukuntu interuro zimwe na zimwe zisigaye zivugwa buriya ndakora ntuza partage kandi ndagira ngo mbasangize mugaragaza partage d'écran yego ushobora rwose kubikora uko tuganira nagiye nyuzamo izi bitabo byawe nyine bya nyamunini za dictionnaire nawe ushobora kubikora hari icyo ushaka kudusangiza wagikora rwose reka ndebe ko hari icyo nabasangiza partage d'écran noneho ndashaka kubereka hano yewe iyi ntero murayibona iya mbere nabura wakongera ugasa n'ukandaho irahita igaragaza yego okay murayibona yego hari abantu baje sinzi na baki na muntu atakubura ngo amenye abega bara baki iya mbere intero ya mbere nana itekereje kugira ngo mbere ikintu
ukuntu abantu bamwe basigaye bavuga ariko iya kabiri yo nayumvise mu gitondo hari kiganiro nakurikiye numva urugero gise ruza kandi ntabwo narabitekereje ko biza gutyo yego hari abantu baje sinzi nabaki ikingi ibingi bibi ni ibintu bizatugeza kure kubera ko simvuga kutugeza kure kuko bitwungura ikintu ariko rero nyine birakwereka ukuntu interuro igena interuro mu kinyarwanda zige zihinduka ku buryo umuntu adashobora gukurikira nk'ibi ngibi kugira ngo ushaka kubisobanura muri syntax y'ikinyarwanda igena interuro y'ikinyarwanda risanzwe kandi ukumva ko iyi ya mbere ishobora mu Rwanda niyo nsa n'uwayumvise mu Rwanda iya mbere ya kabiri nayumvise mu kiganiro cy'umuntu wavugaga gutyo numva arantunguye kubera ko ntabwo n'umuntu wabayeho kera ku basose mu gihugu n'umuntu w'impunzi ndagiye kumva numva arantunguye ndavuga ibintu ni bike tugomba kwitonda rero kubera ko ndayo mpamvu tugomba kwandika ibiboneza mvugo byinshi tukandika n'inkoranya zigeza abantu basoma bakumva ibyo basoma kugira ngo ururimi rwacu dushobore kurusigasira kubera ko hari ibibazo bibiri dushobora kujya kutwinjizamo interuro zikozwe uburyo bwa kinyamahanga ururimi rukabe igihinduye nanone twakaza tukavuga ngo uzajye uvuga gutyo ururimi rukaba ururimi nkendero no kuvuga langue morte tugomba kujenjeka ibintu bigaca hagati ku buryo ururimi rutera imbere rw'igihundigembe ariko ntirube n'ururimi nkendero dr kugira ngo byumvikane neza duhereye nko kuri ya nteruro ya mbere hari abantu baje sinzi nabaki wasobanurira abantu impamvu wowe ubona atari nuko umuntu ashobora kuba yarahereye ku kugiswahili ntabwo nzi igiswahili cyane ariko ubanza ariho yahereye avuga ngo kuna watu wamekuja sijui ni watu gani sinzi niba ari aho yahereye ibyo birashoboka cyane nuko uko igiswahili gikoze ntabwo ariko ikinyarwanda gikoze neza bishaka kuvuga ntari wavuga uti hari abantu baje sinzi abari wabangu sinzi nabaki ntabwo sijui ni watu gani ni ukuvuga ko ni uguhindura wenda umuntu ahereye cyangwa ni kuba umuntu wenda yaratwawe n'ururimi runaka noneho mu gihe cyo gutekereza avuga mu kinyarwanda bigahita bigendera muri rwa rurimi rundi wowe ubona ari impamvu ni izihe impamvu ni uko ikinyarwanda gisigaye kivugwa n'abantu batari bakizi bwa mbere sibyo batakivukiyemo noneho agafata ururimi yari arimo agasa n'uhindura ijambo ku rindi none yabihindura gutyo ababyumva batagombye kwifata gutyo urabona nkatwe ubu ngubu dushobora kugenda tuzabivuga ibi ngibi ko uwo muntu wavuze mu gitondo yantunguye uyu muntu se byamugendekeye bite ariko kubera ko wumva byo bibangutse ukumva donc ugomba kubivuga ibyo bintu biragoye kubera ko hari n'amagambo yinjira mu kinyarwanda ku buryo ukumva ni ikinyarwanda ariko ukumva bikoze ukuntu bugoramye ariko dr mumbabarire niyo guca mu ijambo ni uko nko mu badukurikiye cyane cyane wenda mbo reka wenda dufate nk'urugero rw'urubyiruko hari abataragize amahirwe wenda kumenya neza cya kinyarwanda ariko twese icyo tugamije ni ukugira ngo tukomeze tugisobanukirwe n'abato bakimenye nk'ubonye iriya ntero ya kabiri hari uyireba yayisoma akabona ari ikinyarwanda kidafite ahantu na hatoya gikocamye niyo mpamvu wenda ntitwahasimbuka udasobanuye ngo werekane neza hari ubisoma akabona ari ibyo ari ibintu mbese by'ikinyarwanda cyuzuye aho ngaho wabanza nk'iriya ntero ya kabiri cyane kugira ngo yenda atari yagera kubisobanura nagira ngo abijyane no kwerekana ko bifite inkurikizi mbi cyane ku rurimi kuko
iyo nk'abantu barukoresha nka kuriya ntagira umuntu ukosora kandi nabyo biraruje kujya gukosore uwo mwanya umuntu akiruvuga ubyumvise cyane cyane muri aba muri urubyiruko nyine rutazi ururimi gumva ko icyo kinyarwanda kivugwa nuko uva ko niyigira imbere umaze kubyumva arahita akoresha iziriya nteruro avuga ko niyo modela gumana icyo kibazo aho rero niho dufite ingorane zikomeye cyane komeza ku kibazo yarakoje warumbaje intero ya kabiri buriya ntabwo yuzuye nanditse igice kugira ngo zimbangukire kubisobanura ubwo ni ikiganiro cya kiri kubega bavuga ngo ntabwo umuntu acukumbura ngo amenye abega barabaki umve umuntu ufite uri hafi urengera imyaka 60 uri kuvuga gutyo tekereza ni ikibazo kirekire urabona iriya ni intero ngufi ariko iringi ni intero yubatse siko byamujemo gutyo nandi wende uzasanga byancitse rimwe na rimwe ariko nagira ngo wumve ikintu igena nteruro syntax umuntu ayumva wakumva ibintu bibangutse ukumva nawe wabivuga utabanje gutekereza ikibazo cy'ukuntu byubatse cyangwa ukuntu abantu bavuga bisanzwe ntabwo umuntu acukumbura ngo amenye abega barabaki ku nteruro ya mbere watubwiye uko ikwiye kuvugika hari abantu baje sinzi abari bo noneho ku nteruro ya kabiri wayikosora uvuga ngo iki ntabwo umuntu acukumbura ngo amenye abega abari bo ya urakoze cyane cyangwa se bari bantu ki abega bari bantu ki ntabwo bango barabaki ntabwo usanga ibintu bikocamye biba birimo cyane urakoze cyane kuko ari kugira ngo abantu bumve niba umuntu akurikije uko ururimi rw'ikinyarwanda rwubatse ruvugika umuntu amenye hari abarisomaga bakavuga bati kuba ari kuvuga yuko se hari ibintu bitagenda neza muri ya nteruro kandi tukaba tubona bigenda neza hari uwayibonaga nta kibazo ifite ariko ubisobanuye neza uravuga uti uwo ari we wese ashobora kugira ubwo anyuzamo akavuga ururimi mu buryo butari bwo neza nubwo ukurikiye ashobora kwiyumvisha icyo ushatse kuvuga ibyo ngibyo nta muntu turi guseka ngo yavuze ururimi nabi uwo ari we wese habaho no kuvugishwa uwo ari we wese yabanye aba n'uwabyize nkamwe Dr. Jeanne Shimamungu ndetse na Emmanuel Sengoku kuko mwese mwize iby'indimi bishobora kuba ko umuntu avugishwa ariko noneho ni na byiza ko abantu Emmanuel wari ubivuze ko abantu tujya tunyuzamo tukaganira ku bijyanye n'uko ururimi nyarwo rwubakitse wakomeza Dr. Ubwo rero naberekaga uburyo interuro ukuntu zigenda zigorama buriya icyo navuga ni uko buriya uko mubibona kuriya uko bari kuvuga kuriya bishobora kuzagera aho ngaho bikamenyerwa noneho bikazaba itegeko kandi ntabwo bavuga gutyo aho niho hari ikibazo gikomeye kubera ko twebwe tugenda tuvuga dusobanura ukuntu ururimi rwubatse ntabwo ari twebwe turukora kugira ngo bigere ni ukwandika ibibonezamvugo byiza cyangwa bigezweho cyangwa ukajya wigisha abana bahera bakiri batoya ko bagahita bavuga gutya ntabwo bavuga gutya none rero tugende tugere kwija ku magambo kwa kundi navugaga nti ushobora gukora ururimi rwacu rushobora kugenda ruba igihindugembe cyangwa rukaba ururimi nkendero amagambo mashya iyo ari yari ikirimi cy'amahanga tugenda icyongereza n'igifaransa kuryinjizamo ko ryakabaye rwose ntabwo ari byo keretse harinjiyemo aramenyera nka za gasutamo nka za ntuza hari amagambo menshi yagiye yinjira mu kinyarwanda ariko ukumva yabaye ikinyarwanda kubera iki yafashe imiterere y'ikinyarwanda noneho birahinduka byinjiramo neza ameza ipasi iki ibintu byo ngibyo ariko akaba ari arandi yinjiramo ukayoberwa ukuntu bizagenda bite kubera ko kwa kundi abantu bavuga bakavangavanga igifaransa n'icyongereza n'igiswahili n'ibiki byose none hakaba n'andi akorwa ku bundi buryo budasobanutse urabona muzi ijambo inararibonye
ijambo nararibonye ni izi ni jambo ririho rikoze neza rya kera ariko bivuze ubu nararibonye uribaza uti ubu nararibonye ukibaza iri jambo rikoze kandi ubu ngubu ryarinjiye urebye no mu nkoranya narishizemo kubera ko nta rukundo wabigenze iryo ngiryo wa mugani rimaze kumenyerwa ahubwo hari irindi nibajijeho ubundi tuzi nk'ijambo igisobanuro ariko nakunze kumva abantu bavuga ngo ubusobanuro ngira ngo naryo ryaje vuba ubundi ni igisobanuro igisobanuro cy'ibintu ariko ubusobanuro mwebwe bije vuba ariko wumva byabaye nk'umuderi kugira ngo yumve ko yahinduye ibihe kwa bihe byarahindutse none se hari ibintu byinshi bimeze gutyo urabona twa dufite ijambo amajyambere ubungu basigaye bavuga ngo iki iterambere iriturutse ku kirundi nta nubwo rimeze nabi rwose ariko nyine kugira ngo wumve ko byahindutse ko bari kuvuga ikindi kinyarwanda nuko bimeze wenda katurekera aho ngaho kuri ntuza ibindi numva binteye ikibazo ni bya bindi ngo kuvuga ngo gutwitinga kugira gute ugasanga ijambo rigiye kujya mu kinyarwanda rimeze gutyo gutwitinga guhitinga guhitinga gutwitinga no kugira gute guhitinga ariko iyo docteur iyo tuvuga kuri ururimi rukura nyine ndagira ngo ugire icyo ubivugaho kuvuga ko ntabwo ari ururimi rumwe ntabwo ari ururimi rw'ikinyarwanda indimi zose bavuga urabona n'igifaransa hano abafaransa ajya abona bibaza ngo icyongereza kiri kubinjirira cyane abandi bakavuga bati nta kibazo niko bimera ururimi rugomba gukura rugomba kunguka rushobora kwakira andi magambo umwega mu icyo guhitinga bashaka kuvuga ko ikintu kigiye abantu bari kugikoresha cyane cyangwa ko abantu bari kucyitabira cyane niba tuvuge wenda ari umunyamuziki ari umuntu w'umucuranzi w'umuririmbyi ko abantu indirimbo ze arizo bari kumva kenshi bakavuga yuko indirimbo ze nawe ubwe yahitinze hari ukuri byavugika wenda mu kinyarwanda ejo bundi hari umuntu wavuze ngo harahiye ngo harahiye ibya bintu byo gutangara ngo ye ngo harahiye njye kumva birantangaza numva umuntu ari kuvuga sinzi n'ikintu yari ashinzwe ariko numva arimo kuvuga ngo gusa ngo ibyo bintu ngo abantu bari kuvuga ngo harahiye none se yahatwitse none se avuze nk'icyo cyongereza ko bati arimo guhitinga ntabwo njye nahitamo harahiye ariko guhitamo harahitinga ariko yenda munyemere akantu gatoya ntekereza ko ibi bintu by'ururimi rugenda rutira nk'ayo magambo hari hakwiye kuba n'imbago bakavuga ati aya magambo nta hantu uzasanga usibye mu cyiciro cy'urungano rungana gutya cyangwa se mu mujyi kuko ntabwo ririya jambo guhitinga rizijya rigera mu ruhango rw'imisanzu ntabwo rizijya rigera ibweza amenyo ntabwo rizahatinda rwose ntabwo rishoboka ni ukuvuga ko yenda bizinjira mu rurimi birwanduze kuko hari ikintu nk'ubungubu Dr. Shimamungu hari akantu ngewe nshaka kugarukaho kambabaza cyane ko gaturuka ndashaka kwerekana ko bidashobora kugira kuremera bimeze kimwe nk'iyo umunyarwanda avuze ngo numvishije ngo ese uramubwira uti ibyo nkubwiye urabyumva akubwira ngo numvishije ngo nabyumvishije biriya birambabaza cyane kuko ni ugukoresha inshinga ebyiri zidafite isobanuro imwe kumvisha no kumva ni ibintu bitandukanye imwe ishobora kuba yava ku yindi ikagira n'igisobanuro kindi ariko ikibazo rero ni uko abanyarwanda benshi muri kino gihe bumva n'abantu bizewe muravuga ngo ngo nakumva sinzi ukuntu bavuga ngo nakumvishije ngo namwumvishije
ngo nabyo ariko nkubwo bivuga gutyo Emmanuel hari ugira ngo ahubwo hari uri kuvuga ati none se bikocamye he bisobanure yo reka mbisobanure namwumvise na namwumvishije voilà voilà donc munshinga impitagihe inshinga yo kumva uravuga uti na numvise ariko uramutse uvuga uti numvishije reka dufate nk'urugero rworoshye uti yamukubise aramwumvisha bivuga ko hari igikorwa yakoze cyo kumukubita none akamugeza kuri yamwumvishije ni ukuvuga ko yamukubise ku buryo yabyumvise ariko icyo gihe ni inshinga yihariye yo kuvuga ngo yabijyanye kuri ntabwo bivuga ko ari ukumva ijwi ngo namwumvise inshinga mu mitegeko kumva numvise ntabwo avuga ngo numvishije numvishije rwose ni ibintu binyuranye icyo kintu kira sinzi yenda Jean Claude niba mbisobanuye ko byumvise aho bibi noneho Dr Jean Dushimamungu we atekereza iki nko kubavuga ngo umuntu aravuga ati dusoreja duhagarikiye ahangaha noneho ariko arabavuga ngo dushojereja ibyo bintu byombi nibyo hari kiri cyo hari ukwibeshya kuvugishwa ku ijambo dusoreja turasoje undi akavuga ngo turashoje undi ati turasoje iryo ni itegeko ryo mwiga ndimi ni itegeko ryo mwiga ndimi aho ukoresheje sa igakurikirwa na sha sa ijya gusa na sha mu mwiga ndimi kuba uvuze ati turasoje cyangwa turashoje nta kibazo abo kuvuga ngo harya bavuze ngo iki hari uvuga ati dusoreja turangirira dushojereja dushojereja ahongo ntabwo biba bice kimwe uvuze dusoreja ha cyangwa dushoreja ha ibyo ngiye dushojereja ukate leje byumva bikantangaza byumva bikantangaza dusoreja ha noneho undi ati dushojereja kubera ko ntabwo byumva impagike impagike nk'ebyiri inyuma kandi ubwo iyo zishyizemo impagike ni suffix iyo zishyizemo zitanga ikindi gisobanuro nk'ubwo ntuza nibyo Emmanuel Senga yasobanuraga nona nyine hari ukuntu wongeramo izanura za izo mpagike none bikaza gutanga ikindi ahangaha ntacyo bitwaye cyane ku gisobanuro ariko nka cya gisobanuro nka bya bindi Emmanuel Senga yasobanuye umvise ko ari ibintu byahindutse kwa kamemo ahangaha ni ukubura uburyo bwo kwigisha abantu ikibonezamvugo kugira ngo berekane ahantu ibivugwa n'ibitavugwa cyangwa se ukuntu wahinduye ibisobanuro kandi wumva ko wabikoze noneho rero wenda tushobora kuza kugenda tukigarukaho ariko ni na byiza ko abantu basobanukirwa ubwira abantu ibijyanye n'uko iyi nkoranya dictionnaire muri Faransa iyi nkoranya Kinyarwanda Gifaransa Ikinyarwanda amagambo y'Ikinyarwanda asobanurwa mu Gifaransa noneho n'amagambo y'Igifaransa asobanurwa mu Kinyarwanda abantu barazibona inyuma yanjye hano uko mwazanditse kuko ngira ngo niba hari ikintu hari gikomeye harimo no kwandika inkoranyamagambo dictionnaire kugira ngo wicare utangire uhere kuri A sinzi bamuhera kuri A sinzi bamugenda mwandika uko ijambo rije cyane cyane kugira ngo unayandike wizera yuko utari bwibagirwe ijambo wigeze kuvuga uti hari inkoranya zabayeho ariko wasangaga hari amagambo atarimo icyo kintu sinzi ukuntu wagisobanurira abantu keretse niba hari ikindi wumva cyaza kudufasha kumva ibyo ngibyo mbere yaho atanga ibisobanuro ariko hari abafite amatsiko yo kumenya ukuntu ibitabo nk'ibi ngibi mwicaye mukabyandika kuko ntekereza yuko atari wowe wenyine ni akazi katoroshye hanyuma abantu bakaba babona ko inyuma yanjye hari iki gice hano hari ni ibitabo bibiri ariko bigize inkoranya imwe ni ibitabo bibiri bigize inkoranya imwe kubera ko icya mbere ni ukuva kuri A amagambo atangirwa na A akagera kuri I hanyuma icya kabiri ni ukuva ni amagambo ava kuri J akagera kuri Z cyangwa Z byombi uko ari bibiri bikaba bikoze inkoranya imwe ya
kinyarwanda gifaransa hanyuma ukabara nabihaye intere ivuga ko ari mbese ururimi amateka umuco nabyo uri busobanura impamvu kuko ayo magambo afite ha afitanye isano n'ibyo bintu bitatu docteur sinzi icyo wabisobanura kugira ngo abantu banumve agaciro k'inkoranya nk'ingi y'umwakoze ndagira ngo yenda muratore cyari tujya gucana amagambo kuko iki gitabo ni gifite akamaro gakomeye ku buryo abantu dukeneye kubyumva cyane cyane nk'abadukurikira hari ahantu ugeze kubivuga neza nakunze wavuze uti inkoranya najyaga ndeba ntabwo byumvikanaga nk'umuntu uri muri kaminuza navuga ngo nabuze ijambo ufite impamvu yatumaga uvuga uti byandushya gushaka iryo jambo muri izo nkoranya aho none nagira ngo uduherere rwose udutangira aho ngaho aho umuntu wiga muri kaminuza yagushaga ijambo akaribura byabaga bitewe n'iki ntekereza ko aho ngaho yenda ariho haza gusubiza n'ibibazo bya murinda habi cyane uko watekereje inkoranya n'ukuntu wayikurikiranyije duhera aho ngaho urakoze cyane murakoze kunsubira ijambo inkoranya gukora inkoranya cyane cyane nko ku kinyarwanda ugomba kubanza kureba izayibanjirije ukuntu zikoze gushaka nk'amagambo y'icyo cya mbere harimo ukareba n'ukuntu zikoze rero ukavuga uti bikoze bite eske ibi ngibi biraboneye biriya ntabwo biboneye muzi ko inkoranya iyo ari yo yose igomba gukurikiranya amagambo rimwe ku rindi uko uryumva noneho rero tukagira ikibazo kuko mu Rwanda mu Kinyarwanda ijambo ritangirwa no tuboneza mvugo ibyo nita repartie grammaticale mu Gifaransa biteye ukundi utuboneza mvugo turi inyuma y'ijambo biroroshye rero gutondekanya amagambo mu Gifaransa guhera kuri A kugeza kuri Z mu Kinyarwanda bahuye n'icyo kibazo guhera kuri Schumacher kugeza kuri Coupe abandi barimo hagati bagiye bigana umwe cyangwa undi ariko bose bagera ku kintu kimwe nuko ngo bagomba gutondekanya amagambo bakurikije igicumbi murabona byanditswe gakera indomo insangiza zina indanganteko igicumbi ni bya kupe twabyitaga umuzi w'ijambo umuzi w'ijambo rero ujya kugeraho umaze kunyirenga no kuvuga igice kidahinduka igice kidahinduka ujya kugera ku gicumbi wanyuze kutuboneza jambo kutuboneza mvugo abandi batwita uturemajambo nka tubiri cyangwa dutatu ibyo rero nko mu Gifaransa barakubwira ati niba ujya gushaka ijambo urishyira mu bumwe cyangwa mu bwinshi ibyo aribyo byose utwo turemajambo turi inyuma ibyo aribyo byose nawe wowe nitwo ugomba gutangiriraho urumva rero kujya gutondekanya amagambo abazungu bahuye n'izo ngorane baravuze bati kubera ko turiya tugambo turahinduka ubwo twebwe turatangirira ku gice kidahinduka ukajya kureba wajya kureba nk'ijambo umugabo ugomba guhera kuri gabo hakaza kuboneka ikindi kibazo none iryo ni ryo tuvugenda ko urabibona ko riteye neza none ijambo ijisho urajya kurireba hehe ijambo ijisho urarirebera he murinda ndakubajije biranakomeye kubera ko mu bwinshi ni amaso igicumbi rero biragoye no kukibona ijisho amaso igicumbi ni ukuvuga igice kidahinduka kuri iryo jambo biragoye mu gihe hari ahandi bishoboka uba ubona igice kidashoboka biragoye ijisho igicumbi ni iso nyine amaso reka mbasangize mugaragaza murabibona biri hano murabona aya magambo muri kubibona ushobora kongera gukandaho birahita bigaragara muri kubibona neza
ntago biraza ntago yari yaza ntago yari yaza ni double click ya voilà okay yego yego none uravuze iki jambo ameza meza Rebi jambo rya mbere ameza kubera ko bisaba bavuga kuti wenda urajye kureba eza kuri ayo magambo yose sibyo ariko rebe ririya jambo ameza ukuntu rikoze urabona ko igicumbi kiratangirira kuri e ariko kuri ntuza kuri meza biratangirira kuri i none se iryo jambo utarizi wajya kwishaka kuti ikibazo niba umuntu akubaza ngo ujye kubanza kumenya uko ijambo riteye kugira ngo ujye kureba ukuntu igisobanuro cyaryo uburizi ubwo ni ukuvuga ko utagomba kujya kurishaka kubera kurizi ubwo rero ukumva neza ko inkoranyo uko wayikora kose ni inkoranyo tuzakenera ni ibintu wenda warundarunze hari umuntu twigeze kuvugana nambwira ati iriya nkoranya yakupe ni ibintu birundarunze yikoreye ku giti cye ku buryo ari ugomba kubiramo wenyine nibyo kuko ari kibazo mwiga ndimi hari ko twagira abantu tugahanika tukageza kure ariko wajya kureba ukavuga uti ubundi ururimi rw'abantu bose ibyandi biterwa n'iki ko bigera ahantu ntaje umuntu byumva bimaze iki kugira ngo ukore ibintu abantu batarimo kumva muri bo bizi wenyine biye bitangiriye hariya turabibona ariko rero nyine umuntu utabizi ujya ameza abazi ko iriya jambo rya mbere wenda aravana akantu zakambira ajye kureba iri nyira wenda ajye kureba ko itangi ariko ibyo ntabwo uzabibona bimeze gutyo ntabwo uzabibona nuko ubwo rero nyine icyo kibazo nicyo twatangiye kwiga kubera ko twagomba gukoresha n'ikoranabuhanga kuri murandasi utazagenda gushyira muri Google gushyiramo ijambo ushyiramo ijambo uribone kubera ko niba ijambo ari ameza uzandika muri Google wandike ameza uko yakabaye iryo jambo ugomba kuzaribona rimeze gutyo ntabwo uzabanza kugira gucagagura amagambo kugira ngo umenye uko uyamenye hanyuma ubone kujya gushaka ijambo muri Google uzajya kwishaka uravuga uti usoma ikintu uvuga iti ijambo ishe muri Google urebe niba riza kuboneka nuko ubwo rero kubera ko icyo kibazo cy'ikoranabuhanga nacyo cyari gihari noneho ubwo tuza kuvuga ko ijambo ni ukuryinjiza mu kuri ryakabaye gusa rero tukabikora nko mu gifaransa uko babikora uryinjiza mu buke cyangwa mu bwinshi ibyo byose ushyira mu buke cyangwa ushyira mu bwinshi uraribona byanze bikunze uraribona kubera ko sinzi niba nza kubona ukuntu biteye wabanza wenda ukavanaho ibi wari utweretse niba ushaka kujya ku yindi page okay reka nsubire inyuma hanyuma mbizimye niba rwose nakurikiye neza nk'umunyeshuri uri kwiga kuko rwose ngiye ndi kwiga biranashimishije ni ukuvuga ko mwirinze gukora inkoranya mugendeye ku cya kintu cy'icyo kuvuga ngo duhere ku gicumbi twandike duhere ku gicumbi hanyuma turi buze kubona ingaruka byaje kugira nuko hari amagambo yihariye amapaje hari amagambo atangirwa n'inyuguti runaka yihariye amapaje menshi uraza nabyo kubigeraho n'igikomereze sinzi ikindi ugiye kudusangiza kugira ngo dusobanukirwe kuri icyo kibazo kubera ko hajemo ibyo bya kodaje gushyira mu bwiru bw'ikoranabuhanga nta n'ukuri twari kubigenza noneho hazamo ko harimo n'amagambo amazina y'abantu amazina y'abantu ntabwo ugomba kuyacagagura ugomba kuyashyira mu kuyakabaye nayo ubwo urikumva ko ibyo bintu byose byatumye tuvuga ko nta kongera gucagagura amagambo turarishyiramo mu buke cyangwa mu bwinshi noneho uravuze uti hari amagambo amwe inyuguti zimwe zihariye amagambo kubera ko zihariye amapaje menshi hari inyuguti hari amagambo atangirwa n'inyuguti runaka zihariye amapaje menshi kandi nkwereke urandashaka kubereka ibintu by'inteko yego
noneho reka nze mbagabanye basangize birihe ibintu byanjye bira wa ni murabibona wakongera kabiri kandaho kabiri birakora kabiri kihuse yego nje ndi gukora murabibonye kongera kirikaho kabiri yamai ibintu biki byanze byanze ntago biye biraje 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 yego yego onsobanura ukuntu umuntu amagambo agabanyije mu isanzure isanzure ni intuza ni niveli ibi ngibi twabyize n'ibintu nagerageje gusobanura inteko mu mimerere y'ururimi mimerere ntekerezo y'ururimi ibintu bya psychomécanique du langage donc biri mu gifaransa ahangaha ariko birakwereka ukuntu amagambo agabagabanyije mu nteko inteko uvuga uti ndashyiramo ibi ngibi gusa n'ebyiri ni ahantu cyangwa ni inteko ya nyuma ya 11 ahantu cyangwa abantu mu bantu ntabwo ushaka gushyiramo irindi jambo ry'indi nteko ngo bikundi keretse washatse kubihindura yari umuntu ari mu nteko ya mbere yaba ari ahantu ni inteko ya 11 izo nteko zonyine nizo zonyine utashobora kuzivangira izindi zose ziri hagati guhera ku ya kabiri kugeza ku ya 10 ushobora kuzivangira bigakunda ibi ngibi ndi kubyerekana kubera ko uri kureba ko inyuguti zitangira amagambo niheye hari u a u i i a ukubona izi ngizi za mbere oguma ibyo twita indomo nta kundi byari kugenda niba hari urabona urana nko kunyuguti u hari amagambo menshi cyane birumvikana kunyuguti i naho hari amagambo menshi kubera ko usanga habiri cyangwa hatatu ahandi usanga ahandi amagambo menshi ari ahantu kunoza ku nshinga inteko y'inshinga ya gatanu ubwo uzayisanga kuri ka cyangwa kuri ga muri kubyumva turi kubyumva rwose nibyo kandi mu kinyarwanda urebye kubera ibintu by'ikomorazina n'ikomorajambo rya derivasi amagambo menshi akomoka kunoza ku nshinga amagambo menshi cyane akomoka ku nshinga ni ukuvuga ko inshinga iribuze kugira amagambo menshi cyane kubera ko urebye niyo ikoze ururimi urebye ko ushobora kuvanamo amagambo menshi cyane uko wivugira ugahimba amagambo menshi cyane ndetse udashobora kubona n'umuburanyi ubwo rero niyo mpamvu usanga inyuguti zimwe na zimwe zihariye amagambo zifite amagambo menshi ariko ni ukuvuga ubundi inshinga nyinshi nk'uko ubivuga zitangirwa na yego ni kana ga ntazi mbese umuntu aragira ati gu cyangwa ku gira gutya ku gu soma ku genda gu yuko inshinga nyinshi ni uko zitangira gu ku ahubwo byigeze kutuzamo turavuga duti niba dukoze tugabanyije inkoranyamo imitumba ibiri tukavuga duti uwakora inkoranya y'inshinga n'inkoranya y'intuza y'amazina ibyo nabyo ni ukuvuga ko ugiye kureba ijambo uzi icyo risobanura ibyo twakwepaga turongeye tubisubiyemo bigarutsemo ubwo rero turabona tureka tubigire tubirambike uko itonde alfabe uko itonde rimeze hanyuma rero bazirwariza ibyo ari byose washyiramo intuza kuko nyine buri jambo umwinjizo w'ijambo ijambo rifite ubukene n'ubwinshi cyangwa se niba ufite umugabo urakora ubwinshi umugabo mu bumwe mu bwinshi na abagabo amagambo ko ari abiri ukavuga uti umugabo abagabo none ugatanga ibisobanuro ntabwo wirirwa niba wasobanuye umugabo
umugabo abagabo ntabwo njye njya gushaka kubagabo abagabo ubone washoboye kuribona mu buke ubona mu buke uragenda uribone nabyo bizagira aho bigorane ariko rero ngira ngo niba ugiye kushaka ijambo mu rurimi ntabwo uvuga ngo iyo nta ntuzana na nimwe ufite niyo nta bumenyi nabo mufite mwiga ndimi nabo uravuga uti nijya kurishaka ngo bakurishya mu buke cyangwa mu bwinshi ibyo nuko bishaka ariko rero kunyuguti ya a hari amagambo ya yudutsiko amagambo y'abantu bahuriye hamwe amagambo y'abantu bahuje ikintu ukavuga ati wenda ukavuga uti ababanda ushaka kuzabibona kuba ababanda nyine ushaka kugenda ukorashaka ababanda ukabonamo igisobanuro ariko nujya kureba no kumuba umubanda ryo nyine naryo rirakugarura kubabanda ibyo ngibyo ni ikibazo cya kodaje cyabiteye cyane cyane ikibazo cya kodaje cyabiteye cyane cyane kubera ko ijambo rifite ubumwe n'ubwinshi winjizamo ryose ari ubumwe ari mu bwinshi riragenda rikakujyana ku gisobanuro ushaka ntabwo kodaje ntabwo ijya gutekereza ngo iri jambo ngo riri mu bumwe cyangwa mu bwinshi ugenzeza ko ryakabaye hanyuma ukagenda ahubwo aho bigoranye ni iyo uhuye n'inshinga ugomba kubanza kuyishyira mu ntuza mu mbundo ugomba kuyishyira mu mbundo byanga bikunda kubera ko nta n'ukundi uzaribona kubera ko twasanze ko udashobora gushyiramo inshinga zose nako uko inshinga itondagurwa yose ngo bizakunde wakwandika ibitabo n'ibitabo ntabwo wazabirangiza ubwo rero ku nshinga niho ugomba kurishyira mu mbundo kugira ngo uyibone sino ntabwo ushobora kuyibona Emmanuel hari ikibazo ushaka kubaza kuri ahangaha tugeze oya ahangaha birumvikana rwose nta kibazo mpafite urakoze cyane kuko bitweretse imiterere y'izi nkoranya dogite waravuze ngo najyaga numva abantu bavuga ngo ni inkoranyamagambo wowe waravuze ngo ni inkoranyandimi ebyiri iri ni ijambo ryahimbwe mu rutonde ntabwo ari njye warihimbwe ijambo ryahimbwe mu rutonde bilenge ntari ijambo babonye bagombye gushyiraho inkoranyamagambo ndimi ebyiri ahubwo ikindi ndashaka kubasobanurira ni uko ukuntu zikoze iya mbere ni inkoranyabumenyi iriya nyamunini ni inkoranyabumenyi kuvuga ngo ni ansiklopedi ntabwo ari inkoranyamagambo ni inkoranyabumenyi kubera ko harimo ibintu byinshi cyane buriya turimo no gushaka ko harimo ibintu byerekeranye n'ubumenyi urabona nk'ibyatsi nk'ibiki byose tugenda dushakisha amazina yabyo hano ni inkoranyabumenyi ntabwo ari inkoranyamagambo gusa ni inkoranyabumenyi inkoranyamagambo rukusanya ni uko dushaka kuzayigira inkoranya irimo amagambo yose ashoboka yose ikinyarwanda akaba ari na mpamvu isohoka buri mwaka kubera ko buri mwaka hari amagambo tuba twaribagiwe hakaba n'amagambo aba yiyongereyemo ubwo rero buri mwaka umwe kagomba gusohoka naho iriya y'igifaransa n'ikinyarwanda iyo ni inkoranya isanzwe inkoranya ndimi ebyiri isanzwe iriya urebye igenewe cyane cyane abahindura ndimi traducteri ariko n'ikinyarwanda n'amagambo asanzwe arimo ariko rero nyine urabona ko harimo amagambo tuvuge wenda nk'amagambo yerekeranye n'ubucamanza twagiye dushyiramo amagambo yihariye amagambo menshi yihariye hari amagambo yerekeranye n'ikoranabuhanga amagambo yerekeranye n'intuza n'ubucamanza amagambo yerekeranye tugenda n'indimi inshami babyita ngo ni inshami le dialecte hanyuma hakajyamo urukonjo ururimi rwihariye rw'imandwa hakaba harimo ibintu byinshi cyane biri muri nyamunini bimwe twagiye dushobora kubishyira muri ya igifaransa n'ikinyarwanda
urakoze cyane rwose yego yego Emmanuel ya harakantu yenda tutatwagira kure kuko abadukurikiye ntabwo bose bagenda basobanukira nagira ngo bigende byumvikana kubunze gukoresha ijambo rutonde urutonde ntabwo buri abantu bose bumva icyo ari cyo ariko yenda umuntu abivuze yihuta yavuga ko hari igihe cyangwa se n'ubu ngubu ikinyarwanda gikenera amagambo yo kikanayacura none ayo magambo bakayishyira ukwayo tuvuge nko muri myaka ya za 80 abarimu bajyaga bateranywa mu buri shami wigisha wigisha butabire wigisha geography n'ubumenyi ubumenyi bw'isi none bakabashyira hamwe bagashaka amagambo ashobora kuba yagenda akoreshwa ibyo rero barayatondekaga bigenda bihinduka ku rutonde na bakongera ikindi gisobanuro Dr kuko genagira ngo nk'abantu badukurikiye ba bumva yuvuti hari amagambo twari y'urutonde twashyizemo urutonde ntabwo bashobora guhita bumva icyo ari cyo ari urenge ngo bigendere ariko ngira ngo urabisobanura birangije ni ukuvuga ko nyine amagambo yerekeranye n'amashami anyuranye y'ubumenyi ayo magambo arimo kubera ko twayinjijemo amwe tuyakuye mu rutonde andi yagiye aturuka mu Rwanda ko bazi ko dukora ubushakashatsi nk'amagambo yerekeranye n'ubucamanza yangezeho umwaka ushize ku buryo ibyo bintu byose birimo kandi nabyo bituma nyamuri niba nini nyine cyane ariko nyine tuzakomeza tuyongere ibi ntabwo byagombye guca intege kubera ko kubera ko ari nini cyane cyangwa se igize gute kubera ko iyi nkoranya ikozwe mu buryo bwa dictionnaire z'abafaransa zitwa Robert ko nigeze kuba kujya mbakorera natekereje ko igomba kuba nini nabura ikangana na dictionnaire Robert ifite amapaje arenga 200,000 nyamune ifite amapaje agera ku 180,000 nandi ariko nukwerekana ko ko abantu batubwiraga ko ikinyarwanda ngo gikennye cyangwa se nta magambo kigira nukubwira abantu ko ikinyarwanda kirakize cyane gifite amagambo menshi hari intambwe tudashobora gushyiramo kubera ko utangiye kuyashyiramo nukuba ko ukoreshamo uko agenda ukurikije ikomorajambo yose ukayashyiramo ko uko tuvuga mu kinyarwanda ni ururimi bavuga ko ari ururimi ntago ari abantu baruvuga niko rumeze ruteye ni ururimi ugenda wowe wihimbira ntabwo uyahimba ariko urayakora ukoresheje ikomorajambo ugenda wikorera amagambo uko bigenda ariko utamenye neza aho ijambo rituruka ushobora gutakara byose ntabwo wabishyiramo utangiye kubishyiramo byose byatugora nk'uko muzi ko nko mu gifaransa baravuga bati itondagura bakakubwira bati ushobora gutondagura ukagira ukabona amagambo ameze gutya mu kinyarwanda ntabwo ushobora kubirangiza kubera ko inshinga ushobora kwitondagura irimo impagike les infixes kandi infixes ari nk'eshatu tugenda ndahamukubitira ndamukubita ariko ugashyiramo ahantu ugashyiramo ibintu byinshi ntabwo ushobora kubirangiza niyo mpamvu abantu barambaza bati ese kuki mu gifaransa tubona table de conjugaison mwebwe mukaba mutayishyiramo ni ukubera impamvu nyinshi nuko udashobora kubirangiza mfite akabazo aho ngaho Dr Eugene iyo murimo kubaka nk'iyi nkoranya yaba inkoranya bumenyi yaba inkoranya amagambo ntekereza ko hari ni bande bagenzura ibigiyemo ko ari ukuri ni ukuvuga urabona nka dictionnaire y'abafaransa hari academie de la langue hari ibintu byinshi bishobora kuza bikavuga bati turemeza les académiciens turemeza ko iri jambo kuko insobanuro yaryo yinjiye mu rurimi rwacu rw'igifaransa twebwe wowe ku rwego rwawe n'abandi mukorana ese hari icyiciro kibyemeza hari icyiciro kibigenzura cyangwa se mubyumvikana aho ni wanyu nagira ngo mbyumve kubera ko nyamunini
nyamunini ntabwo ari inkoranya ya academy ni inkoranya rukusanya nokuvuga ko amagambo yose abonetse yose iyo yavuzwe kuri radio cyangwa kandikwa ashobora kwinjiramo ntabwo umuntu azanzanira ijambo atanyeretse ahantu yari kuye umuntero yavuyemo ngo ndishyiremo gutyo uko tumeze uko turi kuriya harimo abacengera ndimi harimo abanyamateka harimo ba engineer harimo ubumenyi butandukanye kuburyo tuvuga duti iri jambo cyo kora amagambo tuvuga duti nk'izo intonde zitandukanye kubera ko zibazavuye nk'urutonde rw'ubucamanza cyangwa urutonde rwarundi rwo bakoze amagambo tuyashyiramo kubera ko ntabwo tuvuga ngo eske rirakoreshwa cyangwa ntabwo rikoreshwa tuyashyiramo yose ayo tubonye yose nk'uko dufite umuntu ukurikira Radio Rwanda dufite umuntu ukurikirana ibiganiro byose bica kuri neza kuri murandasi yari koresha rimwe cyangwa akarikoresha kabiri gatatu bimwe abantu banyuranye rihita ryinjiramo ntakundi bimera hari amagambo ari ku ruhande ategereje kwinjiramo ariko kubera ko dutegereje kwinjizamo twumvishe n'abandi bayavuze hakaba n'andi agenda asohokamo ntabwo azasohokamo kuko nta jambo tuzavanamo ariko amagambo atagikoreshwa mugeze kumva rimwe umuntu avuga ngo gusharama ariko ibi byabaye mu myaka yashize ubwo ntabwo gusharama ni ukugira gute gusharama ni ukumererwa neza ndavuga ngo ngurasharamye ya dogite mugihe tukibiganiraho gutyo nyine kuko hari amagambo menshi yinjira mu rurimi kandi akakirwa akinjira muri urwo rurimi nka rimwe mu yagize urwo rurimi ndagira ngo umpe rwose amasegonda 20 ni byiza ko icyo kibazo Emmanuel ubajije yuko Dr. Emmanuel Shimamungu abantu bari kubona twakiriye uyu munsi niwe nyine uri ku isonga mu banditse ibi bitabo bikubiyemo amagambo y'ururimi rw'ikinyarwanda n'ururimi rw'igifaransa ubwo rero hari aho bagira bati edition numérique araza gusobanura ibyo aribyo ariko harimo Nathalie Gaziglia sinzi niba mbisomye neza Jean Claude Irakiza Eva A Shimamungu hanyuma contributeur et correcteur ubwo nyine nabunganiye cyangwa se n'abagize icyo bakosora rwose ni byiza yuko tubasoba ntabwo ari benshi Stanislas Rugigana Damas Berekeraho François Kanyamihanda ningiro nsoma nabi umusore docteur Daniel Tuyizere Innocent Nsengimana Faustin Nirikina Agnes Mukarugomwa Vestine Umugwaneza Jean Dodier Dusingizimana Aimable André Dufatanye Dismas Kaboyi ni byiza kuko igitabo nk'iki ngiki nyine kugira ngo nako nta nubwo ari igitabo ni imitumba itatu yose kugira ngo ibe yarabashijwe gushyirwa habona nuko iyo umuntu yavuga yuko ari nk'abantu bahuriye kuri uwo murimo wowe akaba ari we wari ubayoboye ariko bose bakaba bafite icyo bazanye mu bumenyi kugira ngo ibitabo nk'ibi ngibi bibashe gukorwa kuko nta kazi katoroshye ahubwo twibazaga ngo byabafashe igihe kingana iki n'ibintu bisaba amikoro turaza no kugera naho tuvuga ngo bikubiyemo umutungo ubukire bw'umutungo w'ururimi ku buryo twibaza tuti ese ibiro nteganya nyigisho by'u Rwanda Minisiteri y'uburezi nabyo tukibaza tuti byakwitesha ubumenyi buri aha ngaha uko kwegeranya ayo magambo n'ibisobanuro byayo bitagarukira ku magambo gusa ahubwo biza bikajya n'ururimi n'amateka n'umuco by'abanyarwanda Minisiteri y'uburezi ibiro nteganya nyigisho byakwitesha uwo mutungo ni ibintu nabyo umuntu yibaza kuko ntabwo byabafatiye igihe kubusa ntabwo byabafashe amikoro no kubishyira ahabona kubusa ndumva ari ibintu rwose nabyo wagira icyo uvugaho Dr. Eugene Shimamungu yenda kugira ngo tumuhe ibintu abijyane rimwe kuko twanyuze muri byinshi hari n'utundi tubazo dusigaye utubazo twerekeye nko hari aho muvuga muti isoko ry'iki gitabo kuko tukitekereza ko ni igitabo kizakenerwa mu Rwanda
ese cyagezeyo nticyari cyagerayo bizagenda gute icyo ni ikibazo hari ikibazo wigeze mu kiganiro wagiranye na n'ijwi rya Amerika uganira na Thomas Kamirindi yakubaje kubyerekeye amateka ari muri iki gitabo avuga ati se amateka muyumvikanaho na amateka wavuga ko ayo mwanditse na amateka washyizemo na amateka yari asanzwe azwi cyangwa se ari ahantu wayahagaritse ibibazo nk'ibyo ngibyo hanyuma uvuga uti imyandikire y'ikinyarwanda avuze ko hari andi mategeko yaje vuba hari amategeko ubundi yari imyandikire y'ikinyarwanda ayo nibuka yari ku gihe cyanse karije yatanzeho yamaze n'igihe kinini kandi abantu barayakunze kuko yari yaragize yari yahuje ibintu byinshi byagendaga binyuranye noneho yari impuguke nyinshi yego twayakozeho rwose nanjye ni mu bayakozeho noneho rero aya yaje vuba gihe sinyazwa uraza kugira igihe cyo kwatubwira kuko nutwo twari utubazo tumeze gutyo tujya ducumekanye mu docteur ndikumva biza kugomba na birebire turagumana turagumana na cyangwa tuzabishyira n'ubuta ndatangirira ku bya mikoro n'ubushobozi nagize imana kubera ko nkora na universite cyane nkora na universite cyane université yatwakiriye université yatwakiriye yaduhaye rugari dukoresha ibintu byayo njya igihe nshakiye ngira gute abanyeshuri baramfasha uriya nubwo abo wasomye hari abo wasomye inyuma ariko hari n'abari imbere sinzi niba kandi kuri ya page ya mbere ndashyize oya ntabwo ariho bari hari ariko hari abandi banyeshuri barimo banditse imbere rero kubera ko ari abanyeshuri nta muntu ubashyira inyuma nyine ubabwira ko bagufashije byakorewe muri ntuza muri byakorewe muri laboratoire ya science ibyo byo byose icyo tubwira nuko umubare urenze bari yansomye nicyo ushaka kuvuga ari benshi cyane byakorewe muri laboratoire ya science technique science textile et langage iyoborwa n'uriya mwarimu kazi Natali Gasigiria uyu mwaka hari abanyeshuri bakozeho za memoire zanuza za memoire de fin memoire zanuza za mwigandimi hari n'umunyeshuri ubundi mu gukurikira ufite teze kuri nyamunini ayigereranya n'izindi nkoranya uko zagiye zitangira ko hari nkoranya za kera ku gifaransa we atekereza ko nayikoze nk'abantu ba kera uko batangiraga bakora inkoranya ko bakoraga inkoranya bumenya gukora inkoranya nyayo voilà hanyuma ibintu birimo by'amateka aho ngo se ntabwo nsimbutse ubwo ngubwo oya kugeza byose bira nta kibazo cyibanze wowe nawundi amikoro nuko iryo kimara nyine nuko yakugomba kubiraraho kubera ko nta muntu uragufasha cyangwa se abagufasha bafite ibyo bazanye ariko rero hari ubwo baba babizanye ariko kugira ngo byinjire muri codage mu ikoranabuhanga niwe ugomba kubikora ku buryo byinjiramo buriya byabafashe docteur igihe byabafashe kuko nigeze kubaza nti kugira ngo umenye ngo nta jambo uciyeho niba uri kuri A ukavuga uti A B none ukaza kuva kuri aba uzi yuko urangije byaba aba abantu none ukaza kujya kuri ukaza kugenda wizeye yuko rwose nta jambo uza kwibagirwa si amagambo ntagashobora kujyamo yose turayibagirwa akaba niyo mpamvu igomba gusohoka buri mwaka kubera ko buri gihe hari umuntu aba yibagiwe abantu bakatubwira ati ijambo kuki twari tutaribonyemo ukavuga uti ugasaba uti nararyibagiwe koko ariko ugomba kugerageza ku buryo nabura amagambo ya ngombwa ya mbere akoreshwa yose agomba kujyamo icyo kintu cya mbere ugomba kugira kugira ngo ubigereho rero ni kwa kundi kujya kureba ukavuga uti mu nkoranya zakozwe mbere ukagenda ukavuga uti amagambo arimo yose nayashyizemo none reka nshyiremo andi atarageramo gutyo iyo amagambo ageze ku 40 akarenga ni ukuvuga ko aya ngombwa abarimo
gusa rero akaba ari ayayandi atazwi cyane cyangwa adakoreshwa cyane ushobora kuba wibagiwe yango agenda ajya mu buhora buhoro buhoro noneho ibintu byabafashe igitabo cy'ambere cyasohotse muri 2018 ngo nokuva ko byatwaye imyaka 6 twatangiye mu 2012 ariko nyine ibyo nakubwiraga byantuza byo gutwara igihe ntaga ari cyane igihe cyo kwandika iki igihe cyo gutekereza imiterere imi structure structure kugira ngo abantuza abahanga bashobora kwikoresha kwikorera mu ikoranabuhanga ubwo rwose namaze igihe na masomo nigishaga muri universite turimo gutekereza ukuntu twabigenza kugira ngo ayo magambo tuze kuyashyiramo yose tuze gukora kubona akantu program tuze gukora program tuze gukora program yo kwinjizamo yose nta narimwe risagutsemo nuko uvuga ko iyo wandika inkoranya ugomba kubikurikiranya uko bigenda bikurikirana muri program ntabwo nuvuga ngo nubutanze urugero urarutanga nyuma igisobanuro ntaguza kurutanga mbere y'igisobanuro cyangwa niwe utugomba gutanga inshobora mahanga ntabwo ugomba kuyitanga mbere y'urugero ngo urayitanga mbere nyuma y'urugero nuko biba biteye kugira ngo byose bize kugira intuza algorithm baza gucishamo nyuma ize kubisoma byose utabagiye kubyinjizamo buri jambo nuko nicyo cyatwaye igihe cyane gutekereza ukuntu ibyo bintu bizakurikirana akaba niyo mpamvu twavuze duti nitukoresha uriya buryo busanzwe bwo kugenda urebera ijambo kuri ntuza kuri ku gicumbi igicumbi buri gihe ntabwo gitangira cyarimwe ntabwo gitangira kimwe igicumbi nkuko twabibonye mu rya jambo ameza igicumbi urabona ko gitangira na i ahandi gitangira na e ubishyize muri programu kereka ushyizemo ako gategeko kavuga uti ngiye neza kugira gutya neza guhura na a niraba e tuza kubona ko ibyo bintu birimo kutugora kubiteranya gutyo noneho ubwo turavuga ati ibyoroshye ni kubikora kuri iyo nuko hari ikibazo cy'ibanze Emmanuel yarakubajije kuko kitoroshye muri iki gihe kuko niyo mwandika iki gitabo kirimo n'amateka kandi hari ibintu byinshi by'amateka abanyarwanda batumvikanaho rero yavugaga tese mwabigenje gute kugira ngo mwizere ko icyo mwanditse kidazateza wenda impaka bamwe bavuga bati ibi ntago aribyo yanditse hari aho nagerageje gusoma mbese kubera ko hari naho muvuga ku bantu runaka baba ari abami baba ari abandi bategetsi bo kuri repubulika baba n'abandi bantu bazwi cyane nabonye sinzi niba nibeshyura bitubwira naribajije nti ko ahanini mwirinda kuvuga cyane ku bijyanye nibyo bakoze nibyo abantu babavugaho mwaba mwarabyirinze kubera ko amateka y'u Rwanda kirimo ikintu cy'uko abantu bakwiye kuzicarana kugira ngo bagire ikintu babumvikanaho mwavugaga gusa umuntu yavukiye aha yabaye ministre w'iki ariko wenda niba mu masezerano ya Arusha yaragize uruhare runuru mukirinda wenda kutabitindaho kuko mubona bishobora guteza icyo mu gifaransa bita polemike kuba abantu bavuga bamwe bati nibyo abandi bati sibyo icyo kintu cy'amateka Emmanuel yarakibajije mwabyitwayemo gute kugira ngo ibitabo byanyu bitavaho ngaho abantu bavuga bati ibyanditsemo si byo hari amateka nyamateka ari mu mpapuro za mbere zibanziriza inkoranya nyayo ayo mateka twayahagaritse muri 60 kubera ko ibintu byinshi kugeza icyo gihe birazwi birumvikana ntabwo tubibona kimwe ariko nabura hari ibintu tuvuga duti ibyabereye ku cuncu mukaba wenda wumva ko ibintu abantu batangiye kujya babyumva kimwe ibyo bintu twavuze duti reka duhagarire repubulika itaratangira ubukoroni burangiye kuko ibyo bintu twavuze duti hashize imyaka irenga 50 ibyo bintu birangiye ubwo ni ukuvuga ko abantu baba bafite ibintu ntabwo bavuga ngo nta naho ubogamiye kuko ntabwo bibaho nta hantu ushobora kutabogamiye ntabwo bishoboka ahubwo ugerageza gucisha makeya ukavuga uti ndavuga biriya ndabireka biriya
kandi n'umwanya wabyo ni mugufi cyane mugufi cyane ahanga ndabivugira ko niyo tuvuga abantu abantu twe tugerageza gushyiramo igihe bavutiye imirimo bakoze ibyo bakoze bitujyana kure muri ntuza muri mu gusobanura ubogamye cyangwa utabogamye ko buri gihe ugomba kubogama ugenda ujenjetse akaba ariyo mpamvu nka ministre twashyizemo cyane na ku ngoma ya mbere n'iya kabiri oya Repubulika ya mbere n'iya kabiri nabo ku ngoma ya cyami guhera u Rwanda rutangira kugera kuri Repubulika ya kabiri aho ngaho twabashyizemo abagiye bakora imirimo ihambaye nko kuba ministre ministre w'intebe perezida wa Repubulika twagiye tubashyiramo kubera ko hari n'ibintu byanditseho hanyuma ibindi twagiye tugira tujya kushaka mu bantu za muri za famiye zabo ariko tukagerageza kuko nakanya tubagenera ni gato cyane ntabwo twashyiramo amateka yose ngo bishoboke ariko tukagerageza gushyiramo amateka agendeye ku matariki kugira ngo tutaza kugira kuvuga ibintu bitera impaka zitagize icyo tugezaho ko dushaka kwerekana ko ari umuntu wanyuma nibuka twashyizemo ni ntuza ni mushiki wa Marie Louise dushyiramo amatariki yavukiye amashuri yize tukarekeraho gusa kubera ko n'umuntu ukiriho ntabwo uzi ukuntu bizagendekera ejo cyangwa se gute nta ntuza turamugiraho cyane ku buryo umuntu yavuga ati uvuge gushimagiza ibintu yakoze cyangwa ubigaye ibintu by'igihe bikaba bidufasha rero gushyiramo bikeya byerekeranye n'amatariki y'ibintu yagiye akora hanyuma ibindi bizabaze ntabwo turi abanyamateka ni ukwerekana abantu ko umuntu yabaye nta kindi uwo dufite amateka arambuye tuyashyiraho cyane cyane nk'iyo ntacyo bitwaye kuri Kagame aregisi turisanzura cyane rwose turisanzura ariko nk'umuntu wagize nk'umuntu ufite ugifite n'ibyo akora ntabwo ufite untuza ububasha bwo kuvuga gufata kuvangura abogamira cyangwa ubogomera ahanga unabivuze abantu baravuga ngo uyu muntu ari hano uyu muntu ari ntabwo bavuga ngo ntawe tubogamiye ko nta muntu ubaho utabogama ntabwo bishoboka ariko tugerageza kubogama gakeya gashoboka kugira ngo ibintu bitambuke noneho hari n'ibindi yambajije iby'imyandikire y'ikinyarwanda yego nta bintu se nuko imyandikire y'ikinyarwanda imyandikire y'ikinyarwanda ubu ngubu amategeko nk'abiri yagiyeho nyuma ariko ubwo mperutse kuko nanjye nandikiye minisiteri mvuga ko nanjye ntabyemera aribyo ntemera nuko ejo bundi uriya minisitiri uriho ntuza Bamureke Edouard ahabwiye ati ibyo bintu mubyihorere mukomeze imyandikire yari isanzwe ariko rero ngiye ikintu nanababwiraga ni uko bagomba kwirinda guhindura hato na hato imyandikire y'ikinyarwanda kubera ko dusigaye dufite abanditsi sibyo dusigaye dufite abantu bakora ubushakashatsi ntabwo bavuga ngo uyu munsi twabyanditse ubu ngubu gutya ejo tuzabyandika kuriya bagomba aho ngaho kugira ngo abadukurikiye abataragize amahirwe yo kumenya ibintu bimwe na bimwe byari byahindutse none ukabona avuze uti hari umukora mu minisitiri wageze aho ngaho akabona ko biteje ikibazo akavuga ati abantu ntibabe bisubire ku bya mbere icyo ngicyo wenda umuntu afashe nk'ingero kugira ngo utarakurikiye ataramenye icyo kintu cyari cyazanywe kugira ngo abone ko yumve neza mu by'ukuri ibintu duhere ku kintu cy'ingero nk'uko bandikaga wenda ntibavuze iki ukuvuga impeshyi niba barabyandikaga niba vuba ahangaha barashatse kubyandika ku buryo butajyanye n'uko byahoze ni urugero cyangwa se umujyi sinzi niba waduha ingero kugira ngo abadukurikiye batabashije kumenya ibyo bashakaga guhindura ese inyandiko nyayo ubundi ni iyihe watanga nk'ingero wenda nk'ebyiri cyangwa eshatu ariko urazitanze hagati aho nk'ijambo ikibazo cyabaye mu kwandika umujyi kubera ko iryo tegeko ndacyaryibuka kubera ko ngo niba wavuze umujyi wa Kigali ugomba kwandika ja na ya
umuji wa Kigali kubera iki kubera ko byo byanditse kuri ntuza kuri kurukuta kuri ntuza kuri harya byita komine cyangwa ntuza kuri prefecture kera se cyangwa oya kuri kubiro bya ntuza bya meye kubiro bya byinzu ya bya meye y'umuji wa Kigali none ariko handi bavuga ngo ugomba kwandikaga ahandi ugomba kwandika umuji usibye aho hantu handitse umuji wa Kigali ngo niko ntuzaba niho hari ntuza irengayobora niko hari oya ariko ibyo bibaho muri buka kabgayi kabgayi yonyine bwa niyo yonyine bandikaga be na ga n'ubu niko kabgayi bwa ariho honyine hakoreshwa be na ga kwa handi hose bakoresha be na wa ariko ngo rero n'umugi wa mugani nayo narinzi urumva dufite ntabwo ari ngombwa kugira amarengamibora menshi ugize rimwe cyangwa bizava ariko rero ibivuze ngo n'ujye kuyandika gutya ngo ari umujyi wa Kigali ngo biremewe ngahandi guzanda n'andi ku mujyi umujyi w'inda ni ukuvuga ko umujyi wa Bujumbura umuntu yakwandika ga na ariko umujyi wa Kigali urumva ko nta hantu byabitujyana oya ariko ahubwo hari kubarabyishe kaza bya bindi ahandi habaye ingorane ni kwandika amajyepfo kubera ko navuze ngo abantu ngo bazajye bandika amajyepfo na ga noneho none amajyaruguru uzandika amagaruguru cyangwa no bivamo ibibazo byinshi cyane kubera ko hari abantu baturutse i Buganda bakavuga bati ibintu ko mu Buganda babyandika gutya kuki twebwe nicyo kibazo ntibamenye ko kugira ngo tugeze ku myandikire imeze kuriya hari ahantu byavuye kure byavuye kure nuko avuga uti iriya myandikire ya nsekarije yayitransekarije ariko ntabwo wayigize ntabwo ari wayikoze niya byakozwe n'ibintu birebire cyane byakozwe n'abahanga indimi abantu abahanga ibintu z'amashami yose ntabwo bavuga ngo ejo mu gitondo ngo urahita ubivanaho ari batanu batandatu bakavuga ngo dufashe nk'urugero urugero rw'amajyepfo ubundi tuzi yuko kubavuga wenda ngo umuntu yakoresha ga na e na e ariko mu by'ukuri iyo uvuze uti umugabo ga wo ni ga na a ufashe ga ukongeraho e biba ge umugenge ibintu nk'ibi rero bivuga ngo nta kuntu wakwandika amajyepfo ukoresheje ga na e ntabwo byumvikana kubera ko hari nk'ahantu uvuze ngo akababi k'itabi akababi k'itabi rero wandike ikibabi k'itabi ntabwo ari kimwe ntabwo ushobora kwandika kimwe hazamo ibibazo byo gusobanura amagambo byo kugira gute havamo ibintu byinshi cyane kugira ngo wenda bazahindure nabwo njye ntabwo none se kabongereza umuzi ukuntu kirimo cy'icyongereza cyandikwa kuko batari batera hejuru bavuga ngo tugiye kubihindura kandi cyandikwa nabi cyane rwose urebye ibyo tugenderaho twebwe bo nta nicyo bibabwiye rwose ntacyo bibabwiye nkibaza rero niba ikinyarwanda aricyo cyonyine umuntu agomba kugira yandika atazi iki kintu kivuga ngo nubwo nuko ugomba kwandika uko ikintu kivugwa kandi burya imyandikire y'ururimi nubwo bavuga bati umuntu agomba kwandika ikivugwa kimwe kigomba kwandika kimwe bakibakiyeho ko nyuma intuza inyuma y'iryo jambo harimo inshozi zose ni sansi harimo sansi bakumva ko iyo sansi igomba kuvamo ntibigire icyo bivuga muri make baje kwemera yuko uko ikinyarwanda cyandikwaga hambere biba bigumye gutyo hanyuma ubushakashatsi bukazakomeza wenda ariko batabihinduye nk'uko bari bagiye kubikora mu minsi ishize nibyo niko bimeze ubu ngubu ni intambwe nibura no kubasha kwiyumvisha yuko kwihuta bishobora kuba byakwangiza dufite abanditsi bandika mu kinyarwanda dufite ibinyamakuru byandika mu kinyarwanda ntabwo wahora uhindagura imyandikire ngo bikunde
niba arinyandikira abantu bamenyereye ntago mvuga ngo ni cyashya ariko rero ugomba kumenya ko abantu inyuma hari ubuvanganzo hari imyandikire buri munsi hari ibintu byinshi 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 cyane ahubwo bitumye mbaza ikibazo kereke ibiro nteganyagisho byakoreraga Kigali niba bigikora kuko ibyo bintu byose tuvuga byerekeye imyandikire y'ikinyarwanda byaturutse mu kazi gakomeye kenshi kafashe umwanya munini twakoze kugira ngo tukinyarwanda tukibyaze kizavemo ari amategeko yashyizweho umukono na Minisitiri Sikarije nibaza rero ubungubu ibiro nteganyagisho bimeze gute kuko si nta gitekerezo mfite sinzi niba bigikora nk'uko byakoraga bidagikora nk'uko byakoraga byaba ari ikibazo gikomeye byagendera rimwe dogiteri n'ikibazo cyo kugira ngo twumve niba ibi bitabo nyine mwanditse ibitabo mbabarire ibitabo mubona inyuma yanjye niba uruhare cyangwa umuganda byatanga mu bijyanye n'imyigishirize y'ikinyarwanda niba mubona bikwiye yuko kinakwiye no kwitabwaho kurushaho mu mashuri y'ingeri zose kuva kuba abanza yisumbuye amakuru niba ibi bitabo byagira nabyo umuganda bitanga kugira ngo kuko mu gusigasira n'ururimi umuganda bitanga cyane cyane nuko hari intonde zagiye zikorwa muntu za mu ngeri zinyuranye mashama anyuranye ku buryo niyo inkuranya yabumbatiye hamwe guhera nabura guhera ku nkuranya yakozwe na Schumacher hanyuma kugeza ku yakute ukongeramo urutonde ukongeramo n'amagambo ubungubu yaduka ubungubu niyo nkuranya yonyine mbona yakoranyije yose noneho kuba ifite akamaro kwira gafite hari ugeze kumbaza tese mu Rwanda igera yite mu Rwanda kugeza ubu ngubu hari zo twohereje ariko ni nkiya cyane abagiye bazitubaza twarazibohereje hari na library yitwa Ikirezi yigeze kuzibaza menya twarazohereje nuko ariko mu Rwanda abazizi ni bakiya cyane umuganda rero waba urimo nuko aho kugira ngo umuntu ajya kuvuga ati iri jambo barihindura bate tubujyana nko muri biro pedagogique iracyariho irakora ariko rero sinzi niba guhindura imyandikire ko buriya bitwara amafaranga menshi cyane niba bakoze igitabo cyo kwigisha nko mu wa gatanu sibyo imyandikire igahinduka nuko ukuba ko ugomba kongera kuinvestita nanone ukongera ugakoresha ikindi bigomba kuba batwara amafaranga menshi cyane ariko sinzi niba bishyiramo imbaraga yo gukurikirana bene ayo magambo kugira ngo yose bayahurize hamwe bagire igitabo kimwe abantu bose bazajya bareberamo nge numva aka kazi nakoze nagakoze ngira ngo byose ndebe ukuntu nabikusanyiriza hamwe nkumva aribwo bwa mbere hari byose bihereye hamwe umuntu nibura igitekerezo cyo kubikusanyiriza hamwe byose ya narindiho ndeba mu nkoranya kuko wari ukomoje uvuga uti n'amagambo yavuga uvuga uti n'amagambo yavuga nayo yuko mbese mwagerageje kuyashyiramo narindebye niba nk'ikiryabarezi tujya twumva kibirimo kugira ngo wigeze uryumva bari barikoresha muri kigero yakoreshwa ikiryabarezi narindiho ndireba rero mugombe kuba mwararyibagiwe ntushaka kurya ikiryabarezi ikiryabarezi rwose ndumva bari ryatangiye rirakoreshwa riremewe iyo abantu bavuze ikiryabarezi buri wese yumva icyo bo abanyarwanda cyangwa abakurikira bamaze kumenya ibyo aribyo ariko ndabona ntaryo mbonyemo ariko wanatubwiye uti inkoranya ni ikintu gikura umwaka utaha ukurikiyeho yuko amagambo agenda yongerwaho ubwo nk'ibyo ngibyo sinari mbibonye ikindi rero nishimiye ni uko najyaga njyewe ntabwo najyaga sinajyaga nihutira gukoresha ijambo bwana kuko bwana ubundi nzi ko ari bwana igiswahili nta muntu rwose si ukuburira abantu icyubahiro ntawe najyaga mbwira ngo umutumirwa ngo mvuge ngo bwana kubera ko numvaga nakoresha andi magambo numvaga ari igiswahili ariko nasanze muri iyi nkoranya mwarishyizemo kubera yuko mbese musanga ryarinjiye mu rurimi rw'ikinyarwanda ubanza noneho abashyitsi mu cyubahiro cyabo nzajya ngerageza kuvuga bwana kanaka
ndumva nabyo tu uyu munsi dufite ibintu byinshi twize ni inkoranya irimo irimo amateka irimo umuco irimo njye ikindi kintu nayikundiye nuko harimo nibimera nk'iyo harimo ibimera ku buryo ushobora kugenda ugasoma rwose ugasangamo ibisobanuro by'amagambo utaruzi bikaba byagufasha bikaba byatuma ubimenya cyane cyane ko muri ibyo bimera usanga harimo nibitanga umuti nibitanga umuti ibyo rero kugira ngo tube twabisoma tumenye ibisobanuro byabyo ni ndumva nari narebye nk'umuravumba nyine birumvikana urimo ariko ndumva nari nabonye niba ari umugombe uretse nze mfite ndireba rwose kubera ko byaranshimishije mbisomye nkasanga ari ikimera kinatanga umuti ariko hagati y'igihe ndishaka wagira icyo usobanuraho abantu nyine harimo ibintu byerekeye umuco hari ukuntu nyine iyo nkoranya ikoze ibintu byose by'amateka tubishyira nko mu ibara ry'icyatsi kibisi cyangwa ry'umuhondo n'ibara rya roza noneho ibyerekeye imigani insigamigani bikaba biri mu ibara ry'ubururu noneho ibyerekeye umuco bikaba muri mu ibara ry'umuhondo ku buryo iyo urambura dictionnaire iyo urambura iyo nkoranya ugenda ureba ibyerekeye umuco hari n'abantu bashaka gusoma ibyo bintu byonyine kugira ngo barebe ibirimo nkanjye nyine nibyo navugaga naguye ku ijambo umugombe umugombe herbe de la famille des amartase ariko ikintu gishimishije naho bavuga nyine yuko mbese imbuto z'iki gihimbwa imbuto z'iki gihingwa yuko mu byo zitanga harimo gutera gutuma umuntu niba yari yabuze yumvaga adashaka kurya noneho agashaka akumva noneho yifuje kurya nanze kuvuga ngo niba yumvaga adafite apeta kumva yize ubwo rero sinzi ukuntu nabyo nyine biri muri bya biri byo kugira ngo tujye tureba ukuntu twavuga ikinyarwanda tutakivanga n'indimi z'amahanga ni ukugerageza nk'ubwo rero umugombe umuntu amenye yuko ni igihingwa gifite n'umuti ni byiza ibyo bintu byose birimo niyo mpamvu kikabamo n'imihango kigakora n'imihango yego ituma abakobwa babona abagabo ntiwumva se ahubwo iryo jambo baryandika ahantu umugombe bazaze barebe hano barebe muri iki cyo bivuga ariko ni ikinyarwanda gisanzwe rwose naryo ryari risanzwe umuntu yari arize ariko ntabwo ari benshi barize yenda guhera kuri wowe kubera ko niba ntarizi hari abantu benshi batarizi ntibiyemera nyine no kuzamura si ukwiyemera ariko nagize amahirwe yo kukivukiramo kubera ko mu ikusanya twagiye dushaka ayo magambo ibisobanuro byayo noneho tugahura n'imihango igeretseho iyo hari imihango cyangwa se iyo hari ikintu igihingwa bagikoresha ntabwo ushobora kubyibagirwa mu nkoranya ko tuvuga ko ari inkoranya bumenyi ntabwo ari inkoranya amagambo gusa ako kantu ubonye n'agafoto k'icyo gihingwa kariho nako kakwereka icyo gihingwa icyo ari cyo noneho wazahura nako ukavuga ati akantu ka kandi bambwiye ibintu nk'ibyo ngibyo ibi bitabo rero nyamunini izina mwagishakiye nyamunini kubera yuko nyine niba ugomba gukusanya amagambo y'ururimi birumvikana ko igitabo kiri buvemo ni kinini nyamunini ni ijambo mwagishakiye ni intero kuko ijyanye nacyo twabonye yuko n'igice cy'ikinyarwanda gifaransa gifashe rwose gifashe impapuro nyinshi cyane kugira ngo mubashe kwandikaho ibyo byose nta gushidikanya ko uwo byashobokera wese yagira nyamunini
kubera ko hari n'igihe umuntu ashaka igisobanuro cy'ijambo natwe twagize amahirwe yo kuvukira mu rurimi nkuru kuva umuntu akiri muto kugeza akuze hari ibyo wifuza kujya gushakamo ariko bikana hakanaziramo n'icyo ngicyo cy'uko mwagiye mushaka n'ibisobanuro birenze kimwe ibyo rero ni ibintu ni ubukungu bukomeye gutunga ibitabo nk'ibi ngibi no kugira ngo uko abatoya abavuka nabo bazagira amahirwe yo kugenda kakare tuganira na Emmanuel yavugaga ati byihuse ndashaka ko ibyo bitabo bigeraho kuko uri muri Amerika hakurya y'inyanja birumvikana ko nawe ufite inyota ko byakugeraho n'uko uzi ubukungu birimo kandi warize iby'indimi zizombi zirimo ariko kumva ko nawe ukeneye kuba watunga ibi bitabo bikaba byumvikana ko rero rwose mbishimangire ngira ngo namwe niko mubibona ibitabo nk'ibi ngibi bikwiye gufasha mu nteganyanyigisho nyine koko bifite icyo byakunganira nkaba ngira ngo mbere yuko dusoza Emmanuel harabaye hari ikindi kintu tutakomojeho rwose ufata ijambo mbere yuko umutumirwa wacu aza gukora umwanzuro ni ikibazo mpera ku cyo yabajijwe muri icyo kiganiro yagiranye n'Ijwi rya Amerika ndumva ari umurundi witwa Thierry wamubajije ikibazo cyerekeye ururimi yavuze ati dictionnaire bilingue français kinyarwanda ati kandi mu Rwanda hatangiye kuba ururimi rw'icyongereza ati kuki sinibuka neza ko ariko yashaka kuvuga ko yenda wibanze ku gifaransa n'ikinyarwanda wibagirwa icyongereza yibaza niba bitari kuba byiza ubishyize mu ndimi zombi ngerageje kumusesengura kuko yashaka kubaza ikibazo nanjye nagira ngo yenda twumve icyo kivugaho icyo kibazo bwana Nshimamungu icyo kibazo kiragoye cyane ariko kubera ko byabaye kubura amikoro n'ubushobozi kubera ko urabona deja ikibona cyadutwaye imyaka itandatu kandi burya u Rwanda kuba rw'igihugu kivuga igifaransa ibisobanuro byinshi cyane byari mu gifaransa kugira ngo rero ushobore kubihindura byose byakudutwara igihe kirushijeho nzi neza ko bizagera bigakorwa mu cyongereza ariko ntago turabona ubufasha ko bigomba ubufasha n'abantu babikora kugira ngo dushobore kubigeraho twakoze rero ibyihutirwa kandi rero ndumva nta rirarenga bizagera bigakorwa ariko rero ngira ngo nibyo byo kuvuga igifaransa ngira ngo ubungubu muziko nanone igifaransa cyasubiye mu Rwanda ubungubu noneho basigaye bashaka kucyigisha ku buryo bwimbitse nk'uko twari twakigaga ibi rero bikaba bigenda muri ubwo buryo ejo bundi bavuze ko bagomba kwigisha igifaransa n'ikinyarwanda nako igifaransa kongera kwigisha igifaransa wenda hari turategereje wenda bazakora za komande ariko rero ni ikintu gishobora gukoreshwa mu Rwanda ndumva nta kibazo kirimo yo gukoresha inkoranya yanditse mu gifaransa n'ikinyarwanda ariko rero nyine nk'uko kubera ko twagombaga gukora byaratuyobeye byabanje kutuyobera turavuga ati reka tubanze igifaransa ibindi bizaba biza tubonye amikoro birumvikana cyane amikoro cyane cyane uravuga no kuba bagomba kuba bafatanyije uyu murimo nabyo ubwabyo ubwo hakwegeraho nyine n'abazi cyane cyane n'ibyi habaye hakozwe inkoranya izamo ari ikinyarwanda icyongereza kinyarwanda ni ukuvuga ko nabyo nyine byasaba yuko mubona n'abandi bantu bandi barenze ba bandi twabonye baza bakabegera kugira ngo mufatanye ariko icyo dutoyemo ni uko wumva ko nabyo bikenewe kuko muri iki gihe abanyarwanda bakoresha indimi nta nubwo ari eshatu gusa ikinyarwanda igifaransa icyongereza n'igiswahire ni nyinshi ushatse kubikora byose ushatse kubikora byose uri kuvangavanga ibintu
igifaransa n'ikinyarwanda bijye ku ruhande, icyongereza n'ikinyarwanda bijye ku ruhande, niko umuntu yabikora neza, ntabwo wavuga ngo byiciro mu byiciro yego. Ngiye gushaka ijambo ry'icyongereza, ngiye gushaka muri dictionary mu inkoranya imwe n'igifaransa, ntabwo rwose bisobanutse, ntabwo bisobanutse. Ya tutari twasoza ariko ikibazo cy'igiciro ntabwo nibarize giye igiciro nza ntabwo kinduhije cyane. Ariko natekereza nko ku gihugu cy'u Rwanda buriya igiciro kiracyahanitse, ese bizagenda gute kuko giye natekereza ko bambe ni ikintu cyumvikana ko iyi nkoranya ifite akamaro gakomeye. Cyane cyane mu gihugu kigishakisha ururimi, ndavuga ntabwo u Rwanda rwigeze rushakisha ururimi, ahubwo bigenda bisubira inyuma kubera ibibazo tugenda tugira by'amateka. Nkaba numva rero byagombye kugera ku buryo kiba ahantu henshi hashoboka, henshi ubundi cyagombye gutungwa na buri kigo, ariko ntibishoboka yenda, ariko cyagombye kujya ahantu henshi nibura hahuza abantu muri za library Caritas na za library Kirezi, mu bigo by'ubushakashatsi, ku mashuri, muri za direction, mbese ahantu henshi bashobora kuba bagikoresha. Ariko igiciro rero nkigarutseho, ahubwo buri shuri, ahubwo buri shuri, buri shuri ibyo niko nifuza rwose, buri shuri igiciro rero nakigaruka ugasanga ni ikibazo gikomeye. Sinzi niba yenda hari ukundi kuntu murateganya ko cyazagenda kigabanuka cyangwa se simbizi, nta cyangwa reka nyihoro nyihinegewe, reka ngusubize twebwe. Ngira ngo ubundi twebwe kuntu tugicuruza icyo gitabo tureba abantu bakoze komande umubare wabo burya muri primary, iyo ucapishije ibitabo 500 ntabwo ari kimwe n'ucapishije ibitabo 1000. Igiciro burya kiramanuka, yego. Rero tubonye nk'abantu 1000 byaza kishobora kugera kuri nko kuri 50. Tubonye abantu biyandikisha nk'1000 cyangwa tuzi neza ko tuzacuruza ibitabo birenga exemplaire 1000. Ibyo rwose tuvuga ko igiciro cyagabanuka, ariko ukoze nk'ijana 200 300 igiciro kiba gihanditse buri gihe. Ni ukuvuga ko twagombye kureba ukuntu abantu baza ari benshi kugira ngo igiciro kigabanyuke, kubera ko n'amafaranga ajya muri primary ntabwo ari wimbika ku mufuka. Ubwo ndizera ko bizajya bikagabanuka rwose. Yego, nari ngiye kongera ikindi kibazo gifatiye kuri icyo nyine, ni ukuvuga ni uburyo bwo kuranga igitabo. Ese mu Rwanda biroroshye, kuko mu Rwanda hari igihe kubera imihindukire ya politiki hari igihe usanga igikorwa cyakozwe n'umuntu uri hanze bagishyiraho kashe ko ari ikinyangarwanda. Ese byaba byoroshye kuranga iki gitabo ku buryo twakwizera ko mu minsi mike kizaba kifite abantu bakivuganira kikaba cyanashakirwa n'abaguzi, birashoboka, cyangwa se cyaba gifite iyo kashe maze kuvuga y'ubunyangarwanda? Iki gitabo rero iki gitabo twagerageje kwigengesera ku buryo bushobotse bwose, kandi kubera ko harimo n'abanyarwanda bagikora bari mu Rwanda, mutasomye kuranga kuri ntuza ku gifuniko, hari abanyarwanda bagikora bari mu Rwanda banyoherereza ibintu nk'izo intonde zose nk'izo, barakurikira bakambwira bati ari ikintu cyasohotse, cyangwa se bakatubwira bati aya magambo ayangaya arakoreshwa cyane muyashyiremo. Nuko iki gitabo cyagezeyo hari abakiguze, ariko rero ntabwo ari benshi cyane. Ariko wenda ni ikibazo cyo kutamenya gucuruza cyangwa kugira gute. Nzi neza ko ni igitabo ubundi cyagombye gukenerwa, kandi nzi ko iyo mu Rwanda babiguze twumvikana ku giciro nk'akigabanya. Iyo habonetse inzu z'ibitabo zibitumije turumvikana igiciro bakakigabanya. Kandi hano mu Bufaransa bakunze guha inkunga inzu zicuruza ibitabo mu Rwanda, tuvuge wenda nk'iyo kigura nk'amayero 30 hari 15 Cooperation Francaise bari hira. Ku buryo byanze bikunze keretse kitagize igiciro kiba cyagabanyutse nabura ku bantu bagura hano, ariko kubera ko inyuma habanditseho 150 ndakeka ko 125 ndakeka ko ubwo yandi
nuzara yatwara umucuruzi arayatwara ariko nawe yagombye kugira kugabanya nawe none se hari inzu mwamufitanye imikoranire ku buryo waba wizera neza ko izatangira ku kazi ko kucyamamaza kugishakira uko cyaguga kuko njye sinshaka kugucuruza ndakiga ndimo kucyumva mu kamaro cyagirira abakore abagikoresha mu Rwanda mu Rwanda urabona dufite ikibazo cy'ururimi biramutse bibonetse ko cyaba ahantu henshi n'ibi bibazo turimo kwibaza byo kuvuga ngo abantu bara ikinyarwanda kirengera kibacika barakigoreka byaba bitangiye kubona igisubizo gahoro gahoro ni ibintu bikomeye ni ibintu bitoroshye ko ubungubu abantu bati hano abantu bakigura cyangwa bashatse bagikomanda bajya muri ntuza muri library ikirezi gusa no bakomanda bikeya by'abantu babatumije sinzi uko kigureyo kigezeyo ariko rero ntabwo nanumvikana n'uwo mucuruzi ibyo bitabo kugira ngo twumve ko yashyira igiciro cya makeya kugira ngo nanjye nshobore kumugabanyiriza ko byose ni ibintu byanuza kubera ko igiciro kigabanyutse kibona abaguzi benshi abaguzi benshi bagufasha kwishyura icapiro na wundi bikomeje kugira kuba bihejwa gutya ntago ari igiciro gisanzwe ni igiciro kubera ko bakumanza ibitabo bicya muri mwicapiro igiciro barakizamura cyane ukwihombera nawe ya ahubwo nge nari nibajije ko ibi bitabo ntago ari ibitabo bisanzwe ni ibitabo byo gufasha kugira ngo dukomeze kumenya ururimi rwacu gusobanukirwa n'amagambo aya n'aya cyane cyane abato abakura bavuka uyu munsi kikaba ari igitabo cy'ifashanyigisho njye ahubwo nkatekereza ko wenda sinzi niba mwarabiteganyije niba mubirimo yuko Minisiteri y'Uburezi bya biro twavuze tuvuga biro by'imfashanyigisho bikwiye kubisobanukirwa ko ari ku nyungu z'abana b'u Rwanda yuko ari gikwiye kuba ku mashuri yose buri shuri hakaba igitabo kubera ko wenda buri umunyarwanda wese ugishaka ashobora kutabasha kukigura ariko noneho kuri buri shuri yaba amashuri abanza yaba yisumbuye yaba amakuru amasomero ibyo bita mu gifaransa za bibliotheque aho ngaho hose ibitabo nk'ibi ziza nyamunini ni ukuvuga inkoranya zikaba zikajyamo kubera ko minisiteri hari ingengo y'imari yo gufasha kugira ngo dusigasire ururimi tumenye ururimi rwacu uko bishoboka kose njye nkumva iyo ngiyo ariyo nzira yo kugira ngo uyu ni umutungo utari wa Dr. Jeanne Nshimamungu utari umutungo wabo mwafatanyije ahubwo umutungo ukwiye kuba ururimi rwacu ni igihugu bikwiye kunyura muri iyo nzira uwo mutungo aba minisiteri ntiwiteshe ngo iwuteshe n'abanyarwanda ngo iwuteshe abana b'u Rwanda njye numva ari uko nguko ni wenda ubwo mwabitekerejeho muri no mu nzira yo kuvugana nabo simbizi ariko numva ari uko kuko bikwiye kugenda atari ukuvuga ngo kanaka yanditse igitabo ngo abashaka kukigura ahubwo birenze ibyo ngibyo ngira ngo kuri kubivuga barakumva ibintu nabyo ninuza ni umugando utanga ni umugando utanze ariko ntabwo nari nihe bakaba bazagira ngo bakabigura kubera ko ntabwo ibyo gutandukanaho n'abantu ibintu bitandukanye abantu ni politiki ariko politiki ntabwo itandukanye abantu ku rurimi nk'uko wavoti runaka yanditse ikintu ku rurimi ntabwo gisoma kubera ko ari kuri uru ruhande kandi ubundi niyiga ndimi ntabwo ari yiga politiki niyiga ndimi n'ibya politiki birimo byajenjetse cyane nta nubwo mba nshaka kubijyamo cyane kubera ko byica ibyo washyizemo byose niyo umuntu agikeneye kuko nawe yisangamo ibintu byose tukashobora kubikomatanyiriza hamwe ngira ngo nabyo byakunga u Rwanda kubera ko
ururimi nicyo kintu duhuje cyambere ibindi tubabihuje nabyo ariko ururimi ko natuvuga ururimi rumwe bivuga ko turi abanyarwanda bamwe ntabwo dutandukanye kubera ko yagiye gukora politike yagize gute ibintu byose ururimi rwo ruduhuza mfite urakoze cyane Dr. Eugene Shima mu ngo cy'ikintu shimangiye cyuko umwe ariko wiyinkoranya ikubiyemo amagambo y'ikinyarwanda na y'igifaransa ibisobanuro byayo ndetse n'abantu twavuga mbese bagize uruhare rudasanzwe mu buyobozi mu myanya y'ubutegetsi cyangwa no mu bindi koko abanyarwanda babibukiraho abapadiri Alex Kagame n'abandi uburyo batanga ibisobanuro ntabwo bijya mu mirongo ya yindi yo kuvuga ngo bibe byaba ibintu biteje ibibazo kubera yuko we ubibona uku nguku undi akabibona kuriya yuko mbese mwanditse mwirinda yuko byazamo impaka ahubwo ari ugufasha abantu gusobanukirwa mukagarukira ku bisobanuro bituma umuntu amenya kanaka cyangwa se ikivugo iki n'iki icyo gisobanuye ariko mutajya ku mirongo y'imyemerere ya politike runaka ntabwo mugeze mujya mu mirongo y'imyemerere ya politike runaka ku buryo izo mpungenge zitariho ahubwo umuntu abonye igitabo cyanditswe noneho abanyarwanda bahuriyeho kubera ko gitanga ibisobanuro ibisobanuro nyine bitajya muri za mpaka icyo rero ni ikintu numva gikwiye gutuma nta mpungenge zabaho tugiye kuba dusubikiye aha wenda icyakora hari akantu wumva usigaranye wavuga mu minota ibiri noneho tugasezeranaho twagushimira rwose uyu mwanya wose wigomwe kugira ngo ibibazo byinshi twari dufite tubikubaze ubidusubiza icya mbere mbanza gushimira kuba mwagize icyo gitekerezo kubashimira ko muri babiri kuba mwagize icyo gitekerezo kubera ko birakenewe ko iki gitabo abantu bakimenya kuko bidufasha mu bintu byinshi cyane kuba cyakozwe n'abantu bari muri kaminuza kubera ko n'abantu dukorana muri kaminuza ntabwo banyemerera kujya mu bintu bya politike ngo mvuge ngo ibingibi byagenze gutya ngo mfate uruhande rumwe ntabwo banyemerera ni igitabo cyanditswe muri gahunda ya universite ku buryo nta politike nyinshi irimo ikindi kandi ni uko ari ikintu cyatangiye kugenda gikoranya amagambo akoreshwa yose utavuze ngo iki ngiki mwayangaya kikaba cyakungura abantu intuza cyakungura abantu amagambo ko burya niyo bagiye guhimba ijambo hari ubwo riba rihari ariko abantu batabizi ibyo rero bituma abantu badata igihe ku bintu bavuga ngo mbese ngo cya kintu turakita ngo iki cya kintu turakita ngo iki ariko igihe wajya kureba mu nkoranya ugasanga ririmo uhita ukoresha iryo ngiryo ibyo ngibyo bitubuza rero guta igihe ku bintu bihari deja bigatuma buri wese agira ikindi amara atagiye gusubira mu bintu byakozwe nibyo nibyo nagira ngo mvuge ahasigaye rero kandi nkabanshimira n'abadukurikiye bose kuko bagize umuhate wo kuza kureba ibyo turimo kuvuga kandi nkaba nizera ko byabageze ku mutima murakoze aho ntitwaba ntabwo wakongera ukibutsa ukuntu uwashaka kukibona cyangwa kukigura uko yabigenza wenda ntiwabyibutsa gushaka kukigura ni ukujya kuri murandasi kuri murandasi kuko dufite website site web cyangwa se urubuga ducururizaho ibitabo bivuye muri source d'uniri ni source d'uniri wenda murabyandikaho inyuma source d'uniri at dot point fi dot point fi voilà ok source d'uniri akabago edition edition source d'unir bitanduka amagambo agenda atandukanijwe n'akabago n'akanyerezo ko hasi noneho at ugashyiraho dot point fi ya urakoze cyane dr hari akandi wari ushatse kongeraho
kandi nensha sikongera no kuvuga ko abantu bari mu Rwanda bashaka ku gukora commande igiciro kiriho nta gacyo tuzatuboherereza nuko kubyumvikanaho tukabimenya ko abantu bari mu Rwanda hari arabagiye bakomanda ariko nagiye mbagabanyiriza kugira ngo bijye muri budget yabo bitabarujije cyane wakoze cyane Dr. Eugene Shimamungu kuza kuduha ibisobanuro kuri inkoranya y'amagambo y'ikinyarwanda asobanurwa mu gifaransa n'amagambo y'igifaransa asobanurwa mu kinyarwanda ariko bikaba atari ibisobanuro gusa by'amagambo ahubwo kubera ko hazamo n'ururimi ariko hakazamo n'amateka ndetse n'umuco niyo mpamvu twavugaga ko ari umutungo buri muntu wese wumva hari ibintu byibaza nk'ibyo byo gusigasira ku gihugu cye nta wabyibuza ni kugira inkoranya nk'iyingi rwose iwawe ntekereza ko n'umutungo ntagereranywa wakoze turizera yuko hari igihe tuzongera tukaguhamagara kubera ko hari igihe tuzicara tukumva turi kwibaza ibindi bibazo twumva ari wowe wabisubiza hari ibiganiro bindi duteganya mu minsi iri imbere umuntu nkawe w'umushakashatsi umuntu nkawe ufite n'icyuzi ku Emmanuel yigeze kubisobanura hari bitabo bindi wagiye wandika nabyo bishobora gutuma twazagusaba kuza kugira icyo usangiza abandi ku bumenyi n'ubushakashatsi wagiye ukora turakwifuriza rero ibihe byiza mu majyaruguru y'Ubufaransa n'abawe aho mutuye dushimire cyane abo twabanye muri iki kiganiro hari ibindi bibazo mwumva musigaranye mwazabitwohereza tukabigeza kuri Dr. Eugene Shimamungu Emmanuel Senga twafatanyije muri iki kiganiro wakoze cyane reka twifurize abadukurikiye bose ibihe byiza kandi mukomeze kumererwa neza dushimire kandi n'abagenzi bacu kuri radio urumuri arize simpunga ufite antenne kuri uyu mugoroba nawe yakoze cyane kuko iki kiganiro cyakinyuze kuri radio urumuri no kumbuga nkoranyambaga za RSP info nkuko rero nababwiye dutangira akaririmbo keza ka Masabo Nyange zikavuga ibyiza by'u Rwanda reka ubwo twagasoje abariko tugarukaho kuko ibyo twavugaga nabyo bireba u Rwanda n'ubwiza bwarwo tugakomereze rero aho twari twagasubikiye ibihe byiza mukomeze mugire weekend nziza amahoro n'imigisha y'Uwiteka naho ubutaha mwakoze cyane Wakoze cyane muramutse. Wakoze cyane. Birunga. Imikenke y'ubugesera amaya gumutara. Ninyamaswa zigutatse Rwanda ntahanga twahiga. Rwakanyarwanda Rwanda Rwakanyarwanda Ibirunga byawe Rwanda juru rikenye waburaga ingasa byinyo bisoke karisimbi iminara ya karusho kokuri gitego Wawe turago
kunda tuza kwitangira Rwanda oh Rwanda rw'akanyarwanda ilang la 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 la